Sport is a teacher of values, focus, sacrifice, humility, teamwork, and honesty. 이기톤도 치자 reka tubifurize kugubwa neza cyane wa gatano mwiza cyane aho muri hose tubifurize intangiriro nziza cyane za weekend ni kuri Radio Rwanda mama dukurikiye muri benshi cyane twishimiye kubana namwe no rubuga rw'imikino rwo kuri wa gatano tariki 16 z'ukwezi kwa munani 2021 muri iki gitondo turishimye kandi twishimiye kubana namwe ndetse tunabahaye ikaze mu rubuga rw'imikino ni Jean Claude Kwizigira Lindi kumwe n'abavandimwe barimo Rugaju Rigani waramutse neza amutse neza kwizigira na mahoro meze neza yego na mahoro cyane yego natwe na mahoro tumeze neza cyane akazi na ka bishop ngira ngo gakomeje kugufasha muntu yitwa ibyasa nabyo cyangwa ibyo abantu bamubonyemo ubwo no gukomeza kubwiriza cyane no kwera imbuto nijyo cyambere cyiza ntuzabe nka babandi bavuga ngo nimwumve ibyo mvuga ariko ntimurebe ibyo ariko ntimurebe ibyo nkora bitangaza mukanya ndaje nkubwira ibyo uyu munsi utubwire nk'umuntu w'umu bishop uyu muvandimwe yitwa David Mutara mu mugaragu umwana yavuye huye ntazasubirayo rwose ibyo byo ntago n'urucabana ntabirwa bishidikanya David bit Meze neza cyane kwizigira rero ndabona umeze neza cyane meze neza cyane kuko aze kumbwira ishati wambaye uko bayita umutawunera barumutawunera yone we muntu muri iki kigo umutawunera barumutawunera muri iki kigo cy'abakozi barenga 100 ari mu bantu rwose ku bintu by'imyambaro babizobereyemo ndetse babifitemo ikintu cyitwa kubikunda cyane hari uko ibintu bitakubera ni kwa gatatu yari yarayakoze anniversaire ni kwa gatatu ni kwa gatatu hari uko ibintu bitakubera we none agira n'amahirwe yambara ibintu bikana mubera hari n'umuntu buryo ukunda imyenda myiza ariko itamubera kwera kari uruma bibira bituruka bamwe mu bantu baberwa cyane na sportif kwera ko bakora imyitozo ugasanga umubiri wabo umeze neza physically fit yo bambaye rwose ubona babera hajye umubona muri Devasas ari kumwe n'umuvandimwe ari kumwe na Rukumana bajya bango yifunga bukwasi bose ahantu hose nta hantu wabona umumenera mbese aba yifunza ko ari kumwe na Rukumana Rukumana rero buri arashimisha cyane uzumve akantu kose ashaka kukubwira kuvuga ngo bite blo bimeze bite blo ibintu byose ni blo usko ni yari marabaza abantu kuri kuri televiziyo aramubwira ngo bite blo bijye binamucika nawe sikibacu na blo akacomeka ri nizere kumeze neza nanjye meze neza kabisa bien forme kanya barimo uvuga ko ngo nambutse nyabarongo nambutse ariko ntabwo uzasubirayo nawe mu muyogororero ntabwo ari hafi ese guhe mu muyogororo nawe nanjye nitumba ariko se mu muyogororo hakurya iyo abo habaye ku muhanda w'umukara ariko leta y'umwe itarakora se habaye ku muhanda w'umukara n'amashanyarazi kera twagendaga binagoranye ariko ubu bose aranyerera n'amashanyarazi arari ibintu byagiye mu buryo icyo namubwiraga rigane ngo ndaza kukubwira ibyo uyu munsi hari imvugo z'abapagani reka tuzitize abapagani ariko hari n'ababyemera gutyo kandi koko bikababaho ubundi iyo tariki 16 zahuye no kuwa gatanu bayita porte malheur bavuga ko ari umunsi uzana n'ibyago urumva nuvuga ngo tariki 16 iyo zahuye no kuwa gatanu abantu bafite iyo myumvire cyangwa se babyemera gutyo bawita umunsi niko abafaransa bawita ni porte malheur kuvuga ngo ni umunsi nyine uzana n'ibyago uwo munsi ibintu ukoze byose ntibiguhire ariko iyo myumvire se reka tubihuze n'umwaka umwaka ubaho nge umwaka umufata nka mite cyangwa nk'iminyemerere ariko utasobanura ahishingiye mu buryo bufatika biravugwa ko wenda usanga mu mico y'abantu bagiye batandukanye bavuga bati nk'uko ari ubivuze itariki niyihuye n'umunsi uyu n'uyu kiba ari ikibazo witonde n'ubyuka ugakubitana n'ipusi ariyo ya mbere ubonye yambukiranya umuhanda menya ko uwo munsi birangiye nta kintu uri buronke n'ibindi bintu byinshi njye biriya bintu mbifata nk'ibintu biriho bivugwa byashyizweho n'abantu ariko ntabwo ari ihame birashoboka ko haba coincidence cyangwa uruhurirane impanuka umunsi wawe ukakubera mubi kandi koko banavuga yuko uwo munsi
ari umunsi w'ibyago. Kandi nta n'umunsi burya uhira abantu bose ku isi ntibibaho. Twese ubu ku isi ntidushobora kwirirwa twishimye, ntibishoboka. Ntibinashoboka yuko abantu bose wenda babonye ipusi, niba ari abantu wenda tuvuge igihumbi bakibyuka, abo bantu igihumbi ntabwo bose umunsi wabo ushobora kugenda neza. Harushaho rero kugira ibyo bintu bigahurirana, ari uruhirane impanuka gusa, umunsi wawe wagombaga kuba mubi, uburanye n'iyo pusi byikoze, wowe ugahita wumva yuko ibyo bintu bifite ikintu gifatika, ariko ntabwo bifite ishingiro rifatika. Nge mu yandi magambo ubwo navuga yuko umwaka ntabwo nemera ibintu by'umwaka, ntabwo yemera umwaka rwose. Nawe ntabwo wemera ko hari igihe umuntu abyukira ibumoso mugara? Nubuvuga ngo ibyo byo kubyukira ibumoso nk'uko abanyarwanda bavuga, rimwe na rimwe njya mbyemera kuko hari igihe ubyuka ugasanga koko ukabona ibintu byose byakwangiye. Gusa rero ikintu cyo kuvuga ngo umwaku, kumenya ngo iki kintu kiraza kwitwa umwaku, kuko ubundi burya kubera ko njyewe nemera bibiliya, ikintu cyose kibaho kubera impamvu. Urabizi ko ibigeragezo ni akayunguruzo Imana ikunyuzamo kugira ngo ubashe kunyura muri ibyo bigeragezo, hanyuma umenye urwego rwawe rw'imyizerere ndetse n'Imana ibashe kureba kwihangana kwawe. So nubwo ngo rero ibyo byose biba byabaye ngiye mbifata nk'aho byabaye kubera impamvu, kandi kubera ko nemera Bibiliya, rero mbavuga ko icyo cyabaye abantu bita umwaku, nubwo ngo n'ikigeragezo kakaba kayunguruzo kugira ngo kakuyungurure umenye urwego rwawe mu kwizera ndetse no mu gushikama no kwizera Imana no kwizera ibyo ubona byose. So kubwanjye rero nuvuga ngo kuko nemera Bibiliya cyane, icyo kiba cyabaye abantu bita ngo ni umwaku, ngiye gifata nkaho ni cya kigeragezo kakayunguruzo n'ubundi Imana ibikunyujemo kugira ngo umenye uko uhagaze ndetse mu kwizera by'umwihariko. Ibyo rero isomo ririmo rinakomeye abantu bakwiriye gukuramo ni uko turi mu isi y'ibibazo. Ibibazo ntibizarangira. Ibihe byiza n'ibibi birasimburana ku muntu, ahubwo iyo uhuye n'ikibazo ukivamo ute udateje ikindi kibazo. Hari umuntu ushakira ibibazo bye yahuye nabyo akabishakira ku bandi, urumva? Uwo muntu ntago aba ari imfura. Nuvuga ngo iyo uhuye n'ikibazo kivemo nkaho bwawe ukigobotore, ariko ntuteze ibindi bibazo, cyangwa ujye kuvuga ngo ngiye impamvu nahuye n'ibibazo ngo ni ukubera ko rigani yangiriye atya, cyangwa se nuko mugaragu yabigenjeje ate atya. Ni ukuvuga ngo gerageza wikure mu kibazo, kandi nurangiza nuhura n'ikibazo kigusigira isomo. Isomo ryo kugira gute, ryo kujya mu buryo, ryo gukosoka. Navuga ati ibi bintu reka mbishyire inyuma, ni page yarangiye ariko binsigiye isomo, noneho ntangire nendereye njye imbere. Urubuga rw'imikino rwo kuri wa gatanu dufite ingingo nyinshi zo kuganiraho, ariko twazikubiye mu mutwe ufite nk'ingingo nk'eshatu gusa. Ingingo ya mbere, ni abasore 39 bahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi bitegura umukino wa Kenya na Mali. Ni mu ijonjora rya mbere ry'ibanze ryo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya 2022. Ikipe yahamagawe y'abasore 39 igomba gutangira imyitozo uyu munsi, ndetse hari bamwe batangiye gupimwa no kugira ngo batangire umwiherero ugomba kubera muri Sainte Famille. Iyi kipe rero mu ngingo nkuru turaza kuganira ku basore bahamagawe, kuki hamagawe abakinnyi benshi, ese kuki ari abakinnyi n'ubu banze kuva ku rutonde rw'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi hamagarwa imyaka n'imyaniko. Ndetse turaninjira tunarebe bamwe mu bakinnyi, ese abahamagawe nibo bari bakwiriye guhamagarwa cyangwa hari abirengagijwe nabo bari bakwiriye kuba bagaragaye muri iyi kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi? Kuba ihamagawe bitinze byo nta ngaruka bizagira? Ese ni bande baba barabigizemo uruhare kugira ngo idahamagarwa ku gihe? Iyo ni ingingo imwe turi bukubire hamwe tukareba muri rusange ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yahamagawe. Ku munsi w'ejo Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda yahamije ndetse inashimangira ko Blaise Nishimwe ari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport. Bavuga ko afite amasezerano muri iyi kipe agifite agaciro icyo bita validite, bityo rero uyu musore agomba gutuza agashyira umupira hasi agakinira ikipe ya Rayon Sport. Haba ari ikipe imwifuza ikaganiriza Rayon Sport ko ari imufiteho uburenganzira. Turaza kuganira kuri Nishimwe Blaise, tunarebe niba ibibazo amazemo iminsi by'uruhure aribyo byatumye adahamagarwa mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, kandi mu mikino y'ishuti yari yahamagaye ku nshuro ye ya mbere. Hanyuma indi ngingo uyu munsi ni Premier League. Arsenal Brentford, iyi Arsenal buri gihe itangira urutonde rwa shampiyona iri hejuru,
yitwaye ite muri Mercato, yaguze ite, ni Arsenal izabihagaze gute mu kibuga. Turagerageza gupredictinga turebe nibizaza makipe ane ya mbere. Twaganire ku yandi makipe ariko Arsenal ntabwo twari twarifashe umwanya uhagije. Uyu munsi muri iki kiganiro mureke twicare kuri Arsenal tuyiganireho, ndetse tuganire no ku ntangiriro za Premier League, ndetse nicyo twakwitega mu uyu mwaka abakinnyi bashya binjiyemo izaba iri ku ruhe rwego. Ubwo muri rusange ni izo ngingo eshatu tugarukaho, ariko mu buryo bwihuse hari amakuru abagezweho abantu bakwiriye kumenya muri minota 30 ya mbere ikiganiro cyacu umugaragu. Mu makuru agezweho, reka duhere hano mu Rwanda, duhere mu mukino wo gusiganwa ku igare. Kuri uno munsi araza gutangira irushanwa ryiswe Tour de l'Avenir. Irya mwaka ushize 2020 ntabwo ryabaye, ariko kubera icyo cya Covid ubungubu rikaba rigiye kuba. Riraza kubera mu gihugu cy'Ubufaransa guhera uno munsi ya tariki 22, ni etape 10, n'ubwo ni etape 9 harimo na prologue ari yiza no gufungura uno munsi. Ni etape zose uko ari 10 uzitanyije, rero zizaba ziri ku ntera ya kilometero 1000 na metero 134. Ino Tour de l'Espoir rero, ino Tour de l'Avenir, impamvu tuyigarutseho nuko harimo abanyarwanda babiri baza kuba bayigaragaramo, ni Uhiriwe Byiza Renus ndetse na Habimana Jean Eric. Aba bombi rero bakaba bari muri rusange, bakaba bari muri World Cycling Center, muri mu bakinnyi rero baza kuba bahagarariye ino World Cycling Center. Ubusanzwe undi abakinnyi babagiye guhagarara ino World Cycling Center ni abakinnyi basanzwe bitorezamo, ariko kuri ino shuro rero hakaba harahawe amahirwe Uhiriwe Byiza Renus ndetse na Jean Eric. Baraza kuba kandi bari kumwe n'uwitwa Dimo Henoke Negasi ndetse n'umunya South Africa. Batatu muri aba ngaba bakaba bakinira ikipe ya Hubeka ikina imikino iri Continental. Muri rusange uno munsi rero baraza irushanwa riraza gutangira ku isaha y'isaa 10, aho n'ubundi baza gutangira kuri individual time trial cyangwa se abakinnyi basiganwa n'ibihe byabo. Mu gihe rero tugiye mu mukino w'intoki wa basketball, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikomeje kwitegura imikino ya Afro Basket ku nshuro ya 30 izaba mu izabera mu Rwanda ni Kigali muri Kigali Arena, kuva tariki ya 24 kugeza tariki ya 5 kwezi gutaha kwa 9. Ku munsi w'ejo ikaba yarasoje imikino yayo ya gishuti, imikino yarimo barakinira muri Arena ya Dakari, aho rero ino kipe y'igihugu y'u Rwanda ino mikino yose yayisoje nta mukino n'umwe itsinze, kubera ko umukino wa mbere u Rwanda rwawutsinzwe na Senegal B cyangwa se abakinnyi bakina imbere mu gihugu muri Senegal. Icyo gihe Senegal B yabatsinze 86-78. Umukino wa kabiri none bawukinnye na Senegal cyangwa se ikipe n'umwe nayo izitabira iki gikombe cy'Afrika. Muri rusange Senegal ikaba yaratsinze rero u Rwanda 81-60. Hanyuma umukino wa nyuma bawukinnye ku munsi w'ejo ku isaha ya 12 z'umugoroba, aho bakinaga n'ikipe ya Guinea. Guinea ikabaje kubatsinda 91-83. Mu mpera z'icyumweru rero nibwo ino kipe y'igihugu Rwanda iza kugaruka hano i Kigali, hanyuma bagakomeza imyitozo. Tariki ya 19 bazakina umukino wa gishuti na Misiri, ndetse na tariki ya 21 bongere bakine na Misiri imikino yombi izabera muri Kigali Arena mbere yuko irushanwa ritangira tariki ya 24. Tubutsa ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda iri mu itsinda rya mbere, aho iri kumwe n'ikipe y'igihugu ya Angola ifite kino gikombe inshuro zigera kuri 11, ikaba iri kumwe na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse na Cap Verde by'umwihariko. Hanyuma ku yandi makuru aravugwa ku ikipe y'igihugu turaza kuba tureba abahamagawe, ariko umunsi w'ejo rero kwizigira nibwo urutonde ngaruka kwezi rwa FIFA rwaje gushyirwa hanze. Hanyuma ikipe y'igihugu y'u Rwanda rero ikaba yaje kuzamuka imyanya igera ku 10 yose. Navuga ko nyuma yo gutsinda imikino ibiri ya gishuti twakinnye na Central Africa byatumye rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda izamuka imyanya 10 iva ku mwanya 37 igera ku mwanya w'127. Iri ni urutonde ruje nyuma yuko imigabane itandukanye hagiye haba ibikombe bitandukanye ndetse n'imikino olympique. Hanyuma ugiye kureba mu bihugu byazamutse cyane, ni igihugu cya Qatar nicyo cyazamutse imyanya myinshi, kuko cyazamutse imyanya igera kuri 16 kigera ku munota wa ku mwanya wa 42. Hanyuma rero ugiye kureba ku rutonde ku isi mu makipe 10 ya mbere, nuko Ububiligi nibwo bukiyoboye bukurikiwe na Brazil, hanyuma Ubufaransa ku mwanya wa 3, Ubwongereza n'Ubutaliyani buheruka kwegukana umwanya rero baza ku mwanya wa 4 ndetse n'umwanya wa 5. Muri Afurika Senegal niyo ya mbere ikaba 21 ku isi, Tunisia ni ya kabiri muri Afurika ikaba 28 ku isi, mu gihe rero Algeria ari ya 3 muri Afurika ikaba hani no ku
kumwanya 30 ku isi nguko uko bimeze rero bitegenjwe ko urundi rutonde ruruka kwezi ruzasohoka mu kwezi gutaha kwa 9 tariki ya 16. Yes, mu yandi makuru abantu bakwiriye kumenya nuko ikipe ya Sunrise ikomeje kwiyubaka. Rucogoza Jihad wari kapiteni ikipe ya Bugesera Football Club yamaze gutegeka umukono ku masezerano muri ikipe yo mu burasirazuba bw'u Rwanda. Twagira Imana Innocent bakunda kwita Kavatiri n'umukinnyi wakinaga muri ikipe ya Sunrise yongereye amasezerano muri ikipe yo mu burasirazuba. Hanyuma rero Isani Saha n'Iyibizi Vedaste bakunda kwita Vedan n'umugande bita Wanji Pius aba nabakinnyi babiri b'ikipe ya Sunrise bashobora kongera amasezerano mu ikipe ya Sunrise. Ikipe ya Sunrise iri ku isoko iri gushaka umutoza kuko Moses Basena bamaze kumwohereza impapuro zisesa amasezerano, ariko nawe ubwe mu kiganiro yahaye RBA yavuze ko icyatumye ikipe imanuka byatewe n'ubuyobozi bwa Sunrise. Nawe ntabwo yifuzaga gukomeza gutoza iyi kipe ya Sunrise. Ubwo muri rusange nuko bimeze. Hanyuma rero mu yandi makuru agezweho ibyo biraca amarenga ko niba ikipe iri ku isoko igura abakinnyi ukazana abakinnyi nka barucoguza Jade afite experience uri kongera amasezerano n'ubwo Sunrise ayo makuru ubwo baba yafite kuko ntabwo wamanuka ngo ugiye gutangira usinyisha abakinnyi abo bakinnyi b'abanyamahanga ubongera amasezerano. N'ubwo tubonye mu cyiciro cya kabiri ngo wemerewe abanyamahanga batatu, ntabwo abakinnyi Sunrise irimo irashaka nabi yongera amasezerano arabo gukinisha cyiciro cya kabiri. Biraca amarenga ko cyiciro cya kabiri nacyo n'ubwo ngo kizaba blank n'ubwo ngo amakipe yandi yagomba kumanuka yese Muhanga na Sunrise zizaba cyiciro cya mbere. Nakira kintu cyo gufata cyo kubwira abayobozi ba Muhanga ngo mwongere mugaruke muri za nshingano, hanyuma mushyire hanze Bijanye umushaka ira nabwo ari bije gukina icyiciro cya kabiri. So ubwo ababazi iby'icyiciro cya kabiri amarenga ubwo tuba twamaze kuba kubita za sinyari nemo ya mutegura umwaka tuba twamaze gucana ikinyoteri tuberekaho ibintu byerekeza. Hanyuma mu yakuru avugwa hanze y'u Rwanda turehera mu gihugu cya Tanzania. Ya tuyahereye mu gihugu cya Tanzania, ikipe ya Simba Sports Club yamaze kugurisha umukinnyi wayo Clatous Chota Chama, umukinnyi w'umunyazambia nimero 10 wayo. Akaba yamaze kwerekeza mu ikipe ya RC Berkane, ni ikipe yo mu gihugu cya Maroc. Akaba yaguzwe miliyoni imwe n'igice y'amadolari. Umuvugizi witwa Ezekiel w'ikipe ya Simba Sport Club wasimbuye Haji Manara akaba yatangaje yuko aya mafaranga mu by'ukuri ari amafaranga ahagije azabafasha mu kuba bakongera kubaka ikipe ya Simba ikomeye cyane. Tunabibutse yuko na Luis Mikison yamaze kuba yerekeza mu ikipe ya Al Ahly aho bitegerejwe ko nazishyurwa amadolari 1,900,000. Ni nako kandi ikipe ya Berkane yashimye abasore bo muri Tanzania, ikaba n'uwo bita Tuisila Kisinda bakunda kwita Tike Master yamaze kwerekeza nawe muri no ikipe ya Berkane avuye mu ikipe ya Young Africans aho yatanzwe 150,000 by'amadolari. Ariko ikipe ya Young ishyiramo n'ingingo yuko ikipe ya Berkane izabafasha kuzajya bakorera pre-season cyangwa ibijyanye n'imyitozo ku kibuga cya Mohamed wa gatandatu, ubwo ni ikibuga cy'ikipe ya Berkane hariya muri Maroc, ndetse ikabafasha n'ibindi byo gucumbika igihe bazaba bari gukora pre-season yabo hariya mu gihugu cya Maroc. Ni nako kuri uyu munsi wa none bitegerejwe yuko muri Afrika mu masaha ari imbere amakipe araza kuba amenya ayo bazakina mu mikino ya Champions League ndetse na CAF Confederation Cup. Ikipe ya APR FC yo mu Rwanda ndetse n'ikipe ya AS Kigali zahagarira u Rwanda zikaba zitegereje kuza kumenya izo zizahura nazo. Gusara amakipe 10 muri Afrika atari bukine iyi round ya mbere mu mikino ya Champions League. Ayo makipe ni Tupuisama Mazembe, Engreberi yo muri Congo Kinshasa, hakaza Simba Sport Club yo muri Tanzania, hari Al Ahly yo mu Misiri, hari Zamalek yo mu Misiri, hari Esperance de Tunis yo mu Misiri, hari Etoile du Sahel yo muri hari Esperance de Tunis yo muri Tunisia, hari Etoile du Sahel yo muri Tunisia, hari ekipe ya Wydad Casablanca muri Maroc, Raja Club Athletic yo muri Maroc, ndetse hari ekipe ya Mamelodi Sundowns yo muri Afrika y'Epfo, ndetse na Horo ya AS yo muri Guinea. Ayayo ntabwo ari bukine ibyo bita preliminary round. Ubwo no gutegereza twaza kureba izi ekipe zacu uko ziza gutombora kuri uyu munsi wa none. Ni nako rero twerekeje gatoya ku mugabane w'Uburayi twihuta cyane. Lautaro Martinez abamuhagarariye
bakaba abategereje abategereje kuza gukorana inama n'abayobozi ikipe ya Inter de Milan baganira kuri proposal z'amakipe mu gihugu cy'Ubwongereza yifuza no musore cyane cyane ikipe ya Tottenham. Bikaba bitegerejwe yuko ibiganiro nibiza kugenda neza mu gihe kiri imbere Lautaro Martinez ashobora kuba yakwerekeza muri iyi kipe. Tottenham miliyoni 60 z'amapound yarazemeye, yarababwiye ati nta kibazo ayo mafaranga no kugura amasezerano turi tayari miliyoni 60 tukazitanga. Nino Espirito Santo yavuze ko n'ubundi ari umwe muri ba rutahizamu yifuza kuva kera, ariko si we wenyine kuko na Mikel Arteta wo muri Arsenal uretse ko bitaraba official ngo batange bid yabo ifatika Arsenal, ariko nayo yavuze ko yifuza Lautaro Martinez. Igiteye ubwoba cyane kuri Lautaro, Lautaro we yakifuje kongwa mu ikipe ya Inter de Milan nk'uko agent yabivuze ko nubwo bazagirana ibiganiro n'ikipe ya Inter, ariko icyifuzo cyabo niba atari imwe by'aba agent bakifuje ko yakagumye mu Butaliyani, ariko Inter ikeneye amafaranga sasa. Bijya gusa n'ibi bintu bya Messi, hari ukuba yifuza kuguma muri ikipe ariko ikabivuga iti twe dufite ibibazo by'amafaranga, kuba ushaka kwaguma natwe twakishimiye ko twakabaye tugufite naruka kunaha kimene twari twanzi ko baguma hano, ariko dufite ibibazo by'amafaranga dukeneye gukemura, ugasanga bagiye mu mwanya wo kugurisha wenda nubwo abatabyishimiye. Nuko uvuga ngo ubundi no deal ya Lautaro Martinez mu ikipe ya Tottenham byo byose biraza kujyana na kuko abonye ko ikipe ya Man City batangaje ko ntabwo barakura ya maso kwa Harry Kane, n'ubundi still baracyashaka Harry Kane, noneho aho ikipe ya Man City iri kuvuga ko ubu ngubu yageze kuri miliyoni 150 za euro ushobora kuba ikipe ya Tottenham. So nubwo ngo rero ayo mafaranga ikipe ya Inter irimo irifuza, nubwo ngo Tottenham icyo bategereje ni ukumenya ese Man City muraza koko muzana amafaranga dushaka kuko bashaka 130 za pound, ubu Man City yazanye 150 za euro, urumva ko ni 140 zirengo gatoya za pound, urumva ko akibaraho 20. Icyo kintu ni uvuga ngo ikipe ya Inter itegereje Tottenham itegereje ko Man City niramo kizanye amafaranga Kane baramurekura ajye muri Man City, hanyuma nayo itwara amafaranga kwa Inter izanira Lautaro Martinez cyane nubwo byaravugaga yuko ngo Tottenham yongeye yifuza kubaguma na bombi, ariko birumvikana ko ibidi iri gutegurwa Man City mu gihe bayishyura miliyoni 150 ushobora kuba yayafata. Ni nako umutoza Marcelo Bielsa yasinyaga amasezerano ku munsi w'ejongera umwaka mu ikipe ya Leeds United, aho perezida w'ikipe yitwa Andrea Radzirani umutaliyani mu by'ukuri yishimiye cyane kongera amasezerano k'uyu umusaza. Nubwo Inter yatakaje umusore Ashraf Hakimi, ariko agiye kumusimbuza umusore banamaze no kumuzana witwa Denzel Dumfries, akaba umusore w'umuhanga cyane ukina ku ruhande rw'iburyo, yakinaga ikipe ya PSV Eindhoven mu Holandi kuri miliyoni 12,500,000, akaba agiye kuza gufasha iyi kipe ya Inter de Milan. Hanyuma Romelu Lukaku, nagira ngo mabwire ko inkuru abantu muri iki gitondo bakwiriye kumenya yabaye the top ana cyangwa se uzajya ahembwa amafaranga menshi muri Premier League amakipe yose ateranye. Romelu Lukaku kontra ye harimo na bonus ni 450,000 by'amapound buri cyumweru, 450,000. Umuntu uzamukurikira ni Kevin De Bruyne ufata 385,000, hagakurikiraho Jack Grealish ufata 380,000, hagakurikiraho David De Gea Quintana umuzamu wa Manchester ufata 385,000, Pierre Emerick Aubameyang agafata 350,000, Raheem Sterling 300,000, Pogba 270,000, Martial 250,000, Mo Salah 220,000, Jack Grealish 200,000 afata 200,000, ariko bashyizeho bonus bizajya biba 380,000, Ben Chilwell na ndetse na Virgil van Dijk. Nubwo ngo uyu musore w'imyaka 28 agiye kuba uwa mbere ufata amafaranga menshi, agiye gukuraho uyu mufaransa Ngolo Kante wahembwaga 290,000, niwe muntu wahembwaga amafaranga menshi muri Chelsea. Niko bimeze Romelu Lukaku, ubwo urumva Chelsea deal bitwaye amafaranga ni nete azajya nubwo ngo hagiye bonus ya 50,000 yatanzwe atari bonus ni 320,000. Enteri nubwo ngo no mukinyi yatanzwe miliyoni 115 za euro, neti azajya afata ku mwaka nk'uko wabivuze ni 12, uvuga ngo n'imisoro yamaze kuvamo miliyoni 12 z'amayero ku mwaka, n'imisoro yamaze kuvamo. So urumva ko kuri miliyoni buri kwezi faranga meza kuri Romelu Lukaku, urumva ko ni deal ikomeye muri rusange. Ubwo ikisigaye ni ukureba ese Lukaku araza gufitinga muri filozofi z'umutoza Thomas Tuchel. Ibyo nibyo tuzagenda turebe uko umusagereza turebe ese, kuko ugiye kureba ubundi Lukaku umutoza akunda gushyiraho uburyo bw'imikinire agene kuri ku buryo bw'imikinire bwa Lukaku. Lukaku kumubwira kumuhindurira uburyo bw'imikinire bwa adakina ushaka kumuzana mu yawe mu muri style yawe biragorana, uvuga ngo akenshi muri striking philosophy ukunda kwiyadabuta kuri
ku buryo bw'imikino bwa Rome bwaruka ku ndetse ukanagira ukanamugira nko ari yashowa yuko agomba guhabwa impira myinshi kuko atari byo ngibyo turamubonye no mu ikipe ya Manchester United bwa buryo bwo uko ushaka ko akina muri style yo gukina umupira nk'abandi ahubwo naze kuba nuvuga ngo wa muntu imipira yose target ibiriho biza kurangira mu adatanze umusaruro yes ni nako Yannick Jannik Vestergaard mu defenseur uvuka muri Denmark amaze kuba ajye mu ikipe ya Leicester City gusimbura Wesley Fofana musore wavunitse umwaka wose ari hanze barabyibuka no musore mutoya cyane mu Faransa ni nako Jose Maria Jimenez amaze kongera kontra mu ikipe ya Atletico Madrid aho yasenye kujya muri 2025 ubwo ni nako Rafael Varane nawe ibyo noneyo byarangiye nyuma kuva muri quarantine akaba rero yasenye kujya muri 2025 mu ikipe ya Manchester United abantu bari bazi ko byarangiye ariko buriya nyine umukino utarashyira umukono yari ikibazo ubwo rero harimo n'umwaka yuko nibigenda neza azageza 2026 bazahuganiraho bitewe nuko azitwara ibintu byose byarangijeho na medical yarangijeho ubu Varane ni umudefenseri wa Manchester United official mwabonye amafaranga cyakora King Power Stadium ya Leicester City bagiye kuyivugurura bayihe abantu 140,000 izajya yakira iyi nyubako bagiye kubaka stade ya King Power Stadium bayongere yakira abantu 140,000 hanyuma bashyiraho inyubako y'amagorofa izajya ikorerwamo ibiro ibintu bya supermarket n'ibindi hanyuma bubake iruhande rwabo akandi ka arena gahuriramo abantu nk'600 ni handi nyine abantu bakorera indi mikino isanzwe ibyo biraza bisanga complex yabo n'ubundi babasanganywe nayo imwe mu ma complex rejuru hanyuma kwizigira kane karongo nabwira nuko aba bakinnyi bageze muri kimwe cya kane b'amavubi na staff baraza kwinjira muri campu ikofi yabo ibyinje nuvuga ngo faranga se ntago bari bwari hapo reka kagaye maze musika bukari bari batarakabona so nuvuga ngo rero abakinnyi b'amavubi na staff bose bageze muri kimwe cya kane cya cane tayari bamaze gukenyerera kuri ya kagaye maze musika bo barinjira muri campu bameze neza cyane ni igice cya mbere cy'urugaga rw'imikino turagaruka mu kanya gato cyane tubageza aya makuru yose icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego ni ngombwa ko buri wese akaza ingamba zo kukirinda COVID-19 yandura binyuze no mu mwuka mu gihe abantu bari ahantu hafunganye barenze umwe irinde kujya ahantu cyangwa gukorera ahantu hafunganye kandi hahuriye abandi zirikana kandi gufungura amadirishya n'inzugi mu gihe uri mu rugo ndetse n'aho ukorera reka twongere tubahe ikaze mu rubuga rw'imikino harakana abahanzi bajya bakoresha iyo barimo barashaka kuvuga ngo producer wabakoreye indirimbo aravuga ngo Ellen Wiribi ubiri inyuma iyo bashaka kuvuga ati aka kantu y'ingoma mwumva ni Ele wayikoze cyangwa se ati ni Clement ubiri inyuma ibintu nk'ibyo uri inyuma y'iyi ndirimbo ni ngombwa ngo tumusobanure abantu ntibahise bamwumva uri inyuma y'indirimbo kwihitamo kwihitamo pana kuyikora kuyihitamo turi muri no studio bihita byikora iyo bayita Crabbing iyo ndirimbo sinayimenya sinamenya uburyo igenda sinamenya nyirayo akaba yitwa Marquez Houston ariko kakaririmbo ni salama turi kumwe na Aronas Importer and Distributor Limited yakuzaniye ibicuruzwa by'ubwoko bwose byiza kandi biri ku giciro cyiza harimo ibikoresho byifashishwa mu buhinzi byiza byo mu bwoko bwa gorira kandi biramba hari amavuta meza ya yellow asukika neza kandi akaba ari meza mu buzima hari kandi makaroni za berak zizwiho kuryoha kandi zigashya vuba sosi tomate za salina zihumuza amafunguro neza zikanayongerera uburyohe niho zibarizwa aha kandi unahasanga saladine za hello zigira amafi manini muri Rodas kandi haba n'ibindi bicuruzwa nkenerwa bakorera mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Chic ku muhanda ujya kuri statistics 0787 8 5 5 niyo nimero mwabahamagaraho kugira ngo namwe mwihahire neza kandi mudahenzwe turi kumwe na magaze sport class igisubizo ku ba sportifu ndetse n'abifuza ibikoresho bya sport bitandukanye amashampiyona yagarutse ku mugabane w'Uburayi Ligue 1 yaratangiye Premier League yaratangiye mu mpera z'icyumweru ndetse n'andi mashampiyona agiye atandukanye yaratangiye muri rusange muri Leta Zunze za Amerika mu minsi mikino baraza kubatangiye pre-season ya NBA ayo makipe yanyu yo mukunda yaba umupira w'amaguru ku mugabane w'Uburayi yaba muri Leta Zunze za Amerika muri NBA ndetse n'imyenda yose ya sport mushaka ayo majezi atandukanye originali murayasanga muri magaze sport class ku bigo by'amashuri byatangiye amasomo ibigo bya leta ibigo by'abikorera ndetse n'amakipe atandukanye
mu mikino igitandukanye murasanga imyambaro y'imipira n'ibindi bikoresho mwakenera muri iyo mikino itandukanye mukenera ndetse munakina. Ku bashaka kurangura namwe mwese mukeneye ibikoresho bya siporo mwagana Magasin Sports Class ni ku muhanda uzamuka imbere ya City Plaza ujya Mateus munsi ya station SP mwanabahamagara kuri 0786 5 6 0 0 5 cyangwa se 0 7 9 2 9 6 2 9. Iyo ni Magasin Sports Class mu kazi kose kubifuza ibikoresho bya siporo kaba ndetse yewe hanagufite ibikoresho byose bya original. Ni nako kandi muri promotion tugendane na Cogebank batubwira yuko tugomba kuva mu bwiza tujya mu bundi. Ibihembo bikomeje gutangwa ku bwinshi. Turakwibutsa ko kubitsindira usabwa gusa gukomeza kubitsa amafaranga kuri konti yawe, ikindi ukajya ukoresha imiyoboro ya Cogebank y'ikoranabuhanga, ubwo ni mobile banking ndetse n'amakarita ya Cogebank mu gukoresha konti yawe. Niba utari umukiriya wa Cogebank ugasabwa kubanza gufunguza konti, kuko nawe aya mahirwe yagusekera. Kwa gatanu w'iki cyumweru hazatangwa, ubwo ni uyu munsi, hazatangwa ibihembo birimo igare rya siporo, televiziyo ya rutura ndetse na frigo. Wasanga rero utahiwe ntucikwe. Niko bimeze cyane. Hanyuma dutangira urubuga rw'imikino, turabashimira cyane kuba mwateretse urushinge kandi n'abakomeza kutwandikira mwese turagenda tubakira muri iki kiganiro. Reka duhere ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Majege ni uri ku buhanga bw'ibyuma, dushakira akaririmbo k'Amavubi keza katwinjize muri iyi ngingo nyamukuru. Ku munsi w'ejo umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Bwana Mashami Vincent yahamagaye abakinnyi 39. Abakinnyi 39 barimo abazamu batanu, harimo mvuye kure Emery, akaba akina mu ikipe ya Tusker Football Club yahariye mu gihugu cya Kenya. Harimo Buhake Twizere Clement wa Stroman AF. Harimo Ndayishimiye Eric Bakame kugeza ubu udafite ikipe kuko yatandukanye na AS Kigali. Harimo Kwizera Olivier wagarutse mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi anagaruka gukina nyuma y'uko yaramaze igihe yarasezeye. Uyu nguyu ni umukinnyi ugishidikanywaho swate no Rayon Sports cyangwa nta kipe afite. Harimo umuzamu Ntwari Fiacre w'ikipe ya AS Kigali we bararanyizanyije. Ba defenseri bahamagaye Fitina Ombalenga wa APRFC, bahamagaye Rutukundo Denis uherutse kugurwa na AS Kigali, bahamagaye Imanishimwe Emmanuel Mangwende wa AS FAR Rabat, bahamagaye Rutanga Eric wa Police FC, bahamagaye Rwatubyaye Abdul wa FK Shkup Macedonia, bahamagaye Mutsinzi Ange Jimmy kugeza ubu ikipe ntago iramenyekana, bahamagaye Nisarike Salomo Aura Artu FC yo muri Armenia, bahamagaje Ngwabije Brian Clovis wa Lyon La Duchère, bahamagaye Manzi Thierry wa FC Dilagori yo muri Georgia, bahamagaye Shimwe Christian AS Kigali, Bayisenge Emery kugeza ubu tarasinyira ikipe nimwe, bahamagaye Karera Hassan wa APR FC, bahamagaye Usengimana Foster wa Police, bahamagara Nigena Clement wa Rayon Sports, bahamagara Bizimana Jihad wa KMSK Dents, bahamagaye Muhire Kevin udafite ikipe, bahamagaye Rafael York wa FC Askretuna yo muri Sweden, bahamagaye Nsengiyumva Isaac wa Express FC muri Uganda, bahamagaye Mukunzi Yannick wa Sandvikens wo muri Sweden, bahamagaye Niyonzima Olivier Sef udafite ikipe, bahamagaye Twizeyimana Martin Fabrice wa Police, bahamagaye Nsabimana Eric bakunda kwita Zidane wa Police, bahamagaye Niyonzima Haruna wa AS Kigali na Manishimwe Jaber wa APR Football Club. Hanyuma muri barutayizamu bahamagaye Kagere Medi, bahamagara Tuyisenge Jacques, bahamagara Byiringiro Lag, bahamagara Iradukunda Jean Bertrand, bahamagara Mugunga Yves, bahamagara Kizimana Muhajiri, bahamagara Twizere Imana Onesme, bahamagara Shuti Dominique Savio, bahamagara Kwitonda Alain, bahamagara ndetse na Shuti Inosa. Bari 39 umutoza w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi Mashami Vincent yahamagaye kugira ngo bitegure umukino wa Kenya n'igihugu ndetse n'umukino bazakina n'ikipe ya Mali. Iyi kipe irimo uruhurirane rw'abakinnyi, abenshi bakina imbere mu gihugu, harimo abakinnyi bakina hanze y'u Rwanda, harimo abakinnyi baherutse gusohoka mu Rwanda, harimo abakinnyi bato, harimo n'abakinnyi bakuru, ndetse harimo n'abakinnyi bagitangira bagihamagarwa bwa mbere mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Uyu musore bita Nigena Clement w'ikipe ya Rayon Sports niwe mukinnyi wenyine wahamagawe mu ikipe ya Rayon Sports. Ni myugariro wari wahamagaye mu mikino ya gishuti, ni inshuro ya mbere twavuga ko agiye gukinira ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Nige na Clement yatuganirije atubwira uko yakiriye uku guhamagarwa kwe. Nige na Clement yatuganirije atubwira uko yakiriye guhamagarwa kwe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Amazina yanjye ni Clement Nigena,
nk'uko mwabivuze nk'aho ndi umukinnyi wa Rayon Sports, mbere na mbere nyine bakimugara mu ikipe y'igihugu, kubyumva nyine nabanje kugira nyine ntabwo ari njye yumva nyine n'umutima numva ngizemo akantu k'ubwoba, ntabwo nyine byaburamo, gusa nyine ako kantu k'ubwoba kuba kazamo nyine nyine uba bigutunguye nyine sinzi ko nabikubwira, gusa nyine aba ari ibintu bishimishije kuba wakumva izina ryawe riri mu yandi mazina nyine wahamagaye mu ikipe y'igihugu, kuko abakinnyi bose bakina umupira usanga nyine intego zabo ari ugukina mu ikipe y'igihugu bagahagararira igihugu cyabo, bagahagararira abaturage, bakumva ko nyine bafite ishema ry'igihugu cyabo, kandi usanga nyine baba bagomba nyine kudefanda izina ry'igihugu cyabo. So nanjye nyine nk'uko nanjye ndi umwe muri bo, bikigenda gutyo nyine numvaga nyine niyumvaga nk'uko ndi wese yakiyumva nyine ku nshuro ya mbere ari mu bwo byo nyine nakubwiye. Ku bijyanye n'uko twasoje umwaka ushize w'imikino, ntabwo navuga ko twitwaye neza n'abafana nyine, mpamya ko wenda twaba tubara imideni kubera koko wenda ikipe nka Rayon Sports nyine mwarangiza ku mwanya wa karindwi ni ikintu nyine gikomeye, nta nubwo aba ari ibintu nyine bikunze kugaragara, nta nubwo no kubyiyumvisha nyine ari mwebwe abakinnyi ari n'abafana nyine kubyumva nyine aba ari ikintu gikomeye, nyine numva ko wenda ari ideni tuba dufite abafana, nkeka ko wenda nasize dushobora kuzahinda bitaragenze neza. Icyo navuga ku cy'abanyarwanda bakitega kuri njyewe, wenda hari ibyagaragaye wenda ari byo nerekanye, ndi umuntu nyine ushaka nyine kugaragaza nyine improvement ngaragaze ko hari icyiyongereho wenda ku byo nagaragaje, kandi wenda umuntu arabikora ntabwo ari ibintu byiza na gutyo, gusa kuko yabitekereje mu mutwe wawe ngo byizane, njyewe nzi ko wenda kuri kote yanjye ngomba gukora, gusa wenda nasaba n'Imana wenda ngo ibyumva nkora wenda bizagende neza, wenda ndindi mvune kubera ko wenda nicyo kintu ntinya wenda ku bijyanye na kariyeri yanjye, mba nzi ko wenda ntambune ibindi byose birashoboka. So icyo navuga ngiye gukora cyane ndebe ko wenda hari ikindi kirenze nagaragaza wenda nanjye byongereye akamaro. Icyo nabwira abanyarwanda ko bakitega wenda ku bijyanye wenda n'ibihe biri imbere birimo kuza. Murakoze. Ubu rero ni njye na Clema ati mu by'ukuri mpora nifuza kugira icyo mpindura kugira ngo nkomeze gutera imbere nubake kariyeri kandi nkomeze kuba umukinnyi ukomeye. Niwe mukinnyi rukumbi wahamagaye mu ikipe ya Rayon Sports, akaba ari n'umukinnyi wagaragaje kwitwara neza muri shampiyona y'umwaka ushize. Ubu rero icyo nabaza abantu turi kumwana kuri plateau muri studio, nababaza ku ikipe yahamagawe abakinnyi 39, hari abakinnyi mwaba mubona bibagiranye cyangwa birengagirwe bagakwiriye kuba bagaragaye muri 39 mugaragu? Ngira ngo hari deba kuko akenshi hari abakinnyi nk'ubungubu turi kureba ku mukinnyi twa tumugarutse kuri Nigena Clement yahamagawe kubera currently uko umutoza uko Nigena Clement yigaragaje muri Primus National League, uko kwitwara neza muri Primus National League yarangiye mu kwezi kwa gatandatu nibyo byatumye umusore nka Nigena Clement ahamagarwa muri ikipe y'igihugu Amavubi. Urumva ko hari kugendera kuri current form cyangwa se uko umukinnyi yitwaye muri rusange. Hanyuma rero iyo ugiye kureba kuri current form tuhita tureba none ese muri rusange shampiyona yarangiye APR ariyo itwa igikombe ya Sigali ya kabiri Espoir ya gatatu. Currently ubwo nuvuga turi kureba kuri forum ku ikipe nk'ikipe yabaye ya gatatu, kuko mu ikipe guhamagara ikipe y'igihugu ntabwo bavuze ko abakinnyi bagomba kuba bari muri ikipe y'igihugu ari abarizwa Kigali by'umwihariko no mu ntara abantu bagomba kuhagera. Kwibazwa hose niba hari abakinnyi bahamagaye kubera currently babitwe neza muri Primus National League makipe yabo, ikipe yo noneho yo mu ntara yabaye ya gatatu igahanga uruvuga ngo nyuma y'ikipe ya APR na AS Kigali hakaza ikipe ya Espoir kuki nta mukinnyi wayo turimo turabonamo. So aho ngaho niho umuntu ahita ajyana intekerezo akavuga ati ese ikipe y'igihugu koko
hakaba harabayemo impinduka ko atari bimwe byakira byugamagarwa hagamagarwa abantu b'i Kigali gusa mu ntara kuki ikipe banki ya gatatu kurumva niba ari current uko abantu bitwaye mu muri Primus National League kuba wa gatatu byanze kunze abarimo abakinnyi batumye iyo kipe iba nziza ikanyura mu ikanyura ikanyura muri humye izo zini zose zisigaye z'i Kigali ikaza kumonya gatatu so muri gaba bwatsi kubera iki nta mukinnyi w'ikipe ya Espoir urimo uraboneka kuri nashoro twashimye ko umutoza Masha Vincent n'abarimo barakorana ubwo bamagaraga ekipe ijya gukina imikino ibiri y'inshuti na Central Africa abakinnyi batandukanye ubwo aba bakinnyi baturukaga mu kipe ya Bugesera Onesima turukaga mu kipe ya Musanze avuga ati guturuka harimo abakinnyi bura noneho bo mu yandi makipe atari y'i Kigali babahamagawe ariko murakibaza kuri ubu ngubu ekipe Espoir ntabwo yakabaye igira umwe mu makipe iyi ni preselection yo kwikwiza igihe iyi ntabwo ari finalist nubwo ngo ana abakinnyi 3 n'icyenda abakinnyi bagomba kuzajya kuri match ntabwo bagomba kurenga 23 n'ubwo ni 22 cyangwa se akazabarenzaho akabagira 23 ubundi 23 ni igihe mujye muri rya rushanwa ry'igihe kinini mujye ahantu hamwe mujye gukampinga ariko ari match nkingi akenshi ubundi abari abakinnyi 20 ajyana ko muri bihe bya covid hari igihe urenza abakinnyi kugira ngo mushobora kuza kugera muri zanzira mu matransit mwagiyemo akaba hajya mahazamo kese ya covid mugeze aho mugiye gukina ari mpamvu ashobora gutwara abakinnyi 23 so nakavuga ati rero ese muri preselection ntabwo noneho byari kuba ko ikipe nkingi yabaye gatatu yari guhabwa icyo kintu nka remuneration nk'igihembo cy'uko hari kuba umukinnyi aho niho hari umuntu yakabaye none se erigane hakwiriye guhamagarwa bigendeye ngo uyakina ha cyangwa se no mu ntara no w'i Kigali ibyo ngibyo wenda n'umuntu yanabikura cyangwa hakwiriye guhamagarwa performance hari igihe ikipe yaba yarabaye ya gatatu ariko ifite abakinnyi wenda b'abanyamahanga bakaba aribo bayifashije ari nabo babaye outstanding player cyangwa se abakinnyi bigaragaje kurenza abandi wenda ugasanga abo banyarwanda ntabahari bahaga kuri guhamagarwa hashingiye kuki sinzi ko igihe cyose bizakunda ko twicara umutoza wa equipe nationale buri kintu cyose twumva hari kitagenze neza nikitafatika raka detaye gato tukagatindaho cyane. Ibyo ni bisanzwe ariko. Ikipe iyo yahamagawe ahantu hose kwisi. Impamvu nge ntabigiraho ikibazo kuri icyo cya ekipe ya gatatu nicyo nshaka kuvuga. Ubwawe wavuze uti birashoboka ko ikipe ishobora kugendera ku banyamahanga. Ikaba yakoresha abanyamahanga bagakomeza ekipe cyane nubwo tubizi ko bari batatu wenda muri 11. Ariko ushobora gusanga abo banyarwanda nubwo ikipe yabaye ya gatatu ntabwo yagize kwidistinga cyane ngo arenge babandi bari basanzwe bahamagarwa muri ekipe nasiyonari. Cyane ko guhamagara muri ekipe nasiyonari hari igihe abantu bashaka kubirebera mu ndorerwamo gusa ya form cyangwa current form ntabwo ari byo gusa. Nuza kubireba ku rwego mpuzamahanga. Ugiye uhamagara ekipe ugendeye kuri current form ntiwazigera ugira ekipe iziranye akenshi wakwisanga buri gihe usabwa guhamagara abakinnyi bagaragaye ayo sezon izo match 5 izo match 10 ukisanga nk'ubu ushobora gusanga ari ibyo ngibyo nka baka ugomba kumuha umwanya ubanzamo akicaza nk'abakinnyi dusanzwe tumenyereye bakomeye bishaka kuvuga ngo iki hari form wagize mu gihe runaka yes zishobora kuba imwe mu mpamvu zaguha kuba wabona korap ni byiza rwose ariko si hame ko iki kintu gihagije ko cyaguheka ndaguha ibintu bitatu biherwa mu guhamagara ekipe nasiyonali njyagize no kubigusobanurira nubwo ashobora kuzamo wenda n'izindi factor runaka icya mbere kirebwa cyane kurusha n'ibindi ni experience y'umukinnyi umukinnyi afite iyi inararibonye muri ekipe nasiyonale niyo mpamvu uzasanga abakinnyi bakunze kuba bagira ekipe nasiyonale ikomeye akenshi baba ari nk'abakinnyi nk'inkingi za mwamba badahinduka cyane ugasanga ntazari yarabyibushye ugasanga abantu niyo muvugaho rumwe ugasanga hari umwana yitwa Doku washayininze mu Faransa ariko hazara agomba kubanza mu kibuga hari experience hari n'icyo twavuze cya current form nacyo kirarebwa ese uritwara ute muri icyo gihe nacyo ni ikintu abantu bareba muri ekipe yawe club arimo arashayininga arafashe iki ekipe hari no kuvuga ngo uyu muntu tugiye kumuzana muri ekipe y'igihugu kugira ngo atangire imenyere kuko afite impano idasanzwe ejo n'ejo bundi uyu muntu azagira ikintu azafasha igihugu reka tutangire tumumenyereze nubwo yenda afite imyaka mito ariko atangire azemo yiyumve mu bandi amenyere amenye mood amenye speeches zivugirwa muri dressing room n'ibindi ibyo bintu bitatu rero experience y'umuntu forme z'umuntu wenda no kuba afite impano idasanzwe nubwo yaba akiri mutoya atanga icyizere bishobora kumuha amahirwe yo kuza muri ekipe ndetse numva ku mwanya
uhagije wonyine nubwo na nkuko mugaro gabivuze ushobora guhitubarirwa muri cyacu cya current form kuko niba abantu bagize umwanya mwiza nuko ushobora ko harimo abantu runaka basibuka bata abantu ahari bagaragaje impamvu impano ariko impamvu gereka tubanze duhamagare coach Maso na no technicien ari ku murongo wa telefone Maso waramutse neza yego mwaramutse ndabumva yego nyina ngwana twumvaga muri studio akadebate twari dutangije ko kureba kuri kuri aba bakinnyi hamagawe 39 nk'abatekinisi ubundi uyu mubare bamwe wenda badakurikira iby'umupira cyangwa se batanabizi cyane bibaje kuri uyu mubare bakavuga bati kuki hamagawe bakinnyi benshi bangana gutya kandi tuzi ko ikipe ishobora kuzahagarirwa n'abakinnyi 20 cyangwa 23 ngira ngo koko umubare ubirebeye niba navuga yuko ubirebeye inyuma sinzi uko navuga ushobora ni mwinshi ni 39 koko nibyo ni benshi ariko nanone hari impamvu zigera kuri 5 cyangwa 6 umuntu ashobora gutondagura ukabona yuko byaba ari ngombwa bayahamagara umubare ngira ngo nk'ebyiri z'ingenzi cya mbere nuko 80% y'abakinnyi dukoresha muri national team yacu ari abakinnyi bakina imbere mu gihugu noneho abo bakinnyi bakina imbere mu gihugu hakaba harimo ababonye amahirwe yo kuba bajya gukina ku mugabane w'Iburayi ariko batari bamara igihe uwo mukinnyi rero biragoye yuko 100% ushobora kumwizera kuko hari igihe ikipe ishobora kumwereka impamvu atagenda kandi nawe akabona yuko ariyo ariko nanone wowe nk'umutoza ntiwabura kumuhamagara kuko iyo ugiye guhamagara umukinnyi ntabwo ubaza krebe ye ngo ese uyu muzamumpa ubibajije gutyo ubuyihaye avantage yahita ikwereka impamvu ataboneka numva yuko ari cyo kintu kinini yagendeye kugira ngo uhamagare umubare munini ikindi cya kabiri ni uko abakinnyi bacu urabona tumaze iminsi nta mikino bafite uretse wenda kuba nk'umutoza hari uburyo yabakurikiranyemo ariko akeneye kubabona fizikali bari mu kibuga kuko mu miryango yacu cyangwa mu buzima butandukanye abantu bagenda bagira ibibazo bitandukanye ushobora gusanga wenda hari uwavunikiye kuri mu rugendo atembera ibintu nk'ibyo byose ugenda ubyitaho hanyuma nyuma ukabona kuzakora selection iri finali yo kugira ngo ubone urutonde bitewe n'izo details zose niho biba bitandukaniye na bagenzi bacu mu bihugu by'Iburayi baba barateye imbere kuko aba hari uburyo bwinshi bubafasilita mu gukora akazi kabo neza hanyuma hari ibyo mugenzi wacu Rigani yasobanuraga birimo experience birimo current form ndetse nuko umuntu agaragaza impano zidasanzwe umuntu yanakwibaza ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda mbere bamwe bajyaga bayiciraho umugani wenda bitari na byiza cyane bavuga ngo ni flash disk ngo hari abakinnyi badahinduka kuba hari amazina y'abakinnyi agaragaye imyaka irenga 5, 8, 10 mubivugaho iki nk'abatekinisiye biba bikwiye ko abo bakinnyi bagaragara ko handi tutabibona gutyo ya ngira ngo iyo myaka bari myinshi mu kibuga cyangwa se muri national team akenshi atari uko wenda umuntu yakoze neza cyane ahubwo ni crise cyangwa se ni inzara y'abakinnyi dufite kubera ukurikije muri iyo myaka 8 usanga uretse kuba ikipe y'igihugu yaragihamagarwa ariko usanga mu buryo bwa development twaragiye muri muwe cyangwa se nta kintu kigaragara twakoze ibyo rero bikaba byatuma uwo mukinnyi ahamagarwa igihe kirekire bitewe n'uko nta wundi muntu waje ngo amusunike cyangwa se agaragare cyane ku buryo bukomeye icyo mba numva bari ikibazo rusange ntabwo kiba kireba cyane umutoza w'ikipe y'igihugu cyangwa se abatekinisi babashinzwe ikipe y'igihugu ikindi kuba hari ikindi mwavuzeho kuba nta mukinnyi wa Espoiri cyangwa se ari umukinnyi shampiyona yacu uburyo yakinwe mu buryo buri nka turunwa uwo mukinnyi nibyo koko yarigaragaje kandi koko uyu mukinnyi w'umwenegihugu yigaragaje abagomba gukinira ikipe y'igihugu ariko mpamya n'uko twagize amahirwe make kubera covid ntitwabasha gukina iriya marushanwa y'abatarengeje 23 harimo abari bahamagawemo iyo bajyayo byari kugufasha umutoza w'ikipe y'igihugu kuba yabasha kumwongera muri gurupe afite y'ikipe nkuru kugira ngo abashe kugera ariko aka kanya uretse ziriya make za shampiyona biragoye yuko arahandi yaba yamukurikiranye hanyuma coach Maso mu minota nk'ibiri ngiye kukubaza kuri LM ebyiri zahamagaye mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi tubanze tuvuge kuri Kwizera Olivier wabyakiriye gute guhamagarwa kwe hanyuma unatubwire kuri Nishimwe Blaise yari hamagaye mu kino y'ishuti anakina neza aranigaragaza ariko kuba amazi iminsi mu bibazo byo gushaka gutandukana na Rayon Sport n'imanza ubona ntaho byaba byamukomye mu nkokora byatumye adahamagarwa mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu minota nk'ibiri mutubwire kuri abakinnyi ngira ngo koko niyo mpamvu mutoza bafite staff nini baba bafite uburyo banariza umukinnyi
kandi bahamagaye umukinnyi babashaka umukinnyi uri gutanga umusaruro batarebe cyane kuko abakinnyi benshi abantu bose bafite ibibazo bitandukanye ariko hari ikibazo kiba kiri shoke ku muntu gishobora kuba cyamugizeho ingaruka bitewe n'uburyo bayaragitwayemo kugira ngo twese nitwabashije kurikirana neza ariko buryo umutoza w'ikipe y'igihugu we abafite amahirwe ijana ku ijana byo kugikurikirana kuko abaza impande zombi bireba akabaza n'abakoresha cyangwa se abaciye urubanza kuko abaribo bari bari mu kibazo nyirizina bakamenya n'uburyo umukinnyi yabyakiriye ibyo ni ibintu numva yaba yaragendeye nko kuri Brezi ubwo agafata icyemezo cyo kuba yamusiga kuko uriya n'umukinnyi muto w'umwana ufite igihe kinini cyo gukina ariko nanone ukenewe kugira ngo yitabweho yegerwe n'abantu bamwereke uburyo bwo gukomeza guteza imbere impano ye no gufasha igihugu muri rusange numva yuko ibyo ngibyo ababishinzwe bazakomeza kubikurikirana kandi kuba yamusize numva yuko nta kibi kirimo niyo muhamagara byari kuba ari byiza kuri Olivier Kwizera kugira ngo Olivier ni umukinnyi umutoza uwo ari we wese umutoza yakwifuza gukinisha hano mu Rwanda wenda umuntu we mufana cyangwa se undi muntu hari uburyo ashobora kwibona ariko umutoza uwo ari we wese ndamanya nawe yuko afite impano umuntu wese yakwifuza gutunga mu kibuga kuba hari habayeho saga nk'iriya cyangwa se ibyo yari yatangaje nibyo by'ibyo navuze habaho igihe cyo kuganiriza umuntu kuko icya mbere Olivier afite ibintu byinshi byamugiyeho by'igihugu byakagombye kuba byarakoze ibindi hari uburyo yabayeho mu isonga hari uburyo yabayeho mu ikipe ya APR hari uburyo yabayeho muri Zari hari uburyo yabayeho muri Vision ntabwo ibyo bintu byamugiyeho yategurirwaga kugira ngo azagire umumaro mu gihe nk'iki twabifata ngo tubijugunye kuko hari ibyo yatangaje ahubwo igihe hari n'uko abantu bafata igihe cyo kumwegera bakamwereka yuko yihuse ariko ntibamujugunye numva yuko rero urwo rwego ikipe y'igihugu yabikoze kandi buryo umutoza w'ikipe y'igihugu niwe ni patron niwe bosi kuko nubazwe insinzi twebwe icyo tureba ni resultat yavuyemo tukishima cyangwa tukababara nk'abafana muri bihe ariko we afite inshingano zirenze izo dufite arizo kwishima ariko harimo n'iz'akazi yego reka tugushimire cyane coach Maurice Maso urakoze cyane kunyunganiza duhaye muri iki kiganiro sawa murakoze cyane arakoze cyane coach Maso akaba umukonsilita wacu udufasha gusobanukirwa ingingo zimwe na zimwe kandi cyane cyane mu bijyanye na technique dukomeza kumwifashisha mu bihe bitandukanye iyi ngingo ntabwo turayisozaho turacyafite byinshi cyane byo kwiganiraho ndetse hari n'ubutumwa bwinshi burimo buraturuka hanze ya studio nabwo tugomba kugaruka dukomeje urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda benshi batwandikira banatubwira muri rusange uko ikipe y'igihugu ihamagawe hose haba mu Rwanda ndetse no mu mahanga aho impaka ni ibintu bisanzwe hano hari abavandimwe batwandikiye bari Rusizi baragira bati abakinnyi bahamagaye mu ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ni beza urebye Mashami Vincent yagerageje gukora hirya no hino ku mande zose atari ko mu ikipe ya Espoir umuzamu Hategekimana Bonheur wifuza kumenya uko yitwaye mubaze Adil Erad Mohamed barakinnye ati umukinnyi bita Nkurunziza Felicien ukina kuri kuruware y'iburyo ati n'umukinnyi wagaragaje impano idasanzwe ati ndetse n'uwitwa Uwizeye Jafar ati muri aba bakinnyi ngo ari batatu bitwaye neza mu ikipe ya Espoir ati hari abari bakwiriye kugaragara mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi rigani abakinnyi baramutse badahamagawe hari cyaba ari ikibazo cyangwa kubahamagara nabyo byaba byiza kugira ngo batangire bamenyere cyangwa se banishimire uruhare bagize mu guteza imbere ikipe yabo ni byiza iyo bahamagarwa nta kibazo cyari kuba kirimo iyo baza guhabwa amahirwe ariko buri wese uwamuhamagara ikipe nasiyonali twese tubaye abatoza nubwo bidashoboka buri muntu wese yakubwira umuntu wasigaye wibaze ko Mashami ahamagaye abakinnyi 39 n'abakinnyi benshi cyane bivuga ngo niwo njye ntaho batatu bari kwa 42 ese ugira ngo ubwo iyo bahamagara abo batatu baka 42 abantu bari kunyurwa bari kuba bakikwereka abantu runaka bahamagawe batagombaga guhamagarwa bakavuga ko umubare ari munini cyangwa se bakakubwira abantu basigaye bagombaga guhamagarwa donc ntagiye abantu banyurwa ariko ngo icyo ndeba cyane ni iki ngiki ikipe yacu irimo byibura ibi bintu bitatu natangiye mvuga biranga ekipe nationale yose ku isi ikomeye yahamagawe neza ese dufitemo babakinnyi b'inkingi za mwamba muri ekipe nationale bafite experience bagiye gusharinga barumuna babo cyangwa gusangiza barumuna babo bajemo wenda bwa mbere cyangwa se batamazemo igihe kinini uko ekipe nationale imera
uko bagomba kwitwara donc bagiye gusangiza abandi uko ikipe y'ugwe imeze bafite ubunararibonye muri icyo kintu icyakabiri ese dufitemo abakinnyi umuntu avuga ati aba bakinnyi no sezo barigaragaje ku rwego rw'uko buri muntu wese yanyuzwe aravuga ati sinagombaga kubasiga aba bakinnyi hari abarimo ese hari abakinnyi batoya ubwo ni ingingo ya gatatu umutoza arebye aravuga ati aba bakinnyi nubwo bakiri batoya mu myaka singiye kubakoresha ntibazabanzamo iyo bashobora no kudasimbura kuri iyi match ariko nzabafata mbajyane cyangwa se babanze barakora imyitozo nabo bingere ebyiri zitandukanye navuze abashobora gukina n'abafite experience bamenyere equipe nationale imana yabo ni imana idasanzwe ku buryo igihe gito kiri imbere abantu bazatangira ko ari bakinnyi ikipe y'igihugu itangira gukoresha abo bantu bose mbonye yagiye afata akagenda ajonjora akavuga ati bakame haruna muri experience nubwo abantu batavuga rumwe ngo flash disk ngo iki nta rugo rwo rumukuru ibyo bintu ntago byigize ntago abantu bazaba uhagaze kuri ingingo umugaragu uhagaze kuri ingingo babihorere wenda bazahamagarwa ikindi gihe cyangwa wabonaga igihe cyari ngombwa ko bahamagarwa hanyuma wenda nasesenguye mu rutonde wabonye hari abakinnyi wabonaga batarwa kuri guhamagara wenda agamagara bahunga abo bandi bigaragaje bo guko kuri inshuro n'umuni nkuko twagiye tubigaruka no mutoza amaso yabigarutseho hamagara 1039 kuri ikizo cyuko champion nta ihari hamagarwa abakinnyi benshi bizatuma umutoza agenda areba uko burumwe ahagaze duhere no ku mikino ibiri ya gishuti ya Centrafrica umutoza Mashavu Vincent n'abafatanyije bari bahinduye noneho uburyo ikipe yari isanzwe ihamagarwamo bahatanga amahirwe menshi kuri no shuro rero navuga ko ubu noneho ni ikipe y'igihugu Rwanda ihamagawe ntabwo ari Centrafrica igiye gukina Centrafrica yari imikino ya gishuti hari aho byashoboka ko uhamahirwa abakinnyi bose bashoboka kugira ngo babe bakina ubu ni noneho ni ikipe ihamagawe igiye kujya mu rugamba rwo gushakira itike igikombe cy'isi ntabwo ari imikino ya gishuti so ruvuga ngo abo bakinnyi batabashije kugaragara ubundi byakabaye bwo baragize amahirwe yo guhamagarwa kuri Centrafrica ariko aba bandi turimo tuvuga ngo current bari kugenda kuri current form ariko iyo current form yabo yatumye bahamagara kuri Centrafrica babasha no kuguta no kumva imyitozo yo muri national uko imeze abo bandi iyo bajye guhamagarwa kuko ubundi ugiye kureba ibundi mu mayama nubwo ba muri sport batubwiye Felicien Kurandi bw'uburyo ugiye kureba bakimwe kurandi bw'uburyo ni benshi ariko none ngo mwizamo aravuga uti kuri no shuri umutoza yamagaba za mu batanu kuri boneri ntabwo ari asanzwe yakiri makipe hano i Kigali harakoka experience ko gukina mu cyiciro cya mbere amaze kugira kuri boneri no hantu ubona yakabaye ariwe mukinnyi kuri no shuri akabaye uhabwa amahirwe muri abazamu batanu bakareba kuvuga ati kuko ni bamazamu batanu harimo uvuga ngo hari wa experience ko tugiye kureba amazamu batanu harimo umuzamu ufite ariwo navuga ko ariwo utanga experience ariko tukagenda amazamu babiri nimvuye kuri Emery na Kwizera Olivier bamaze kugira experience yuko ubu bwabo iyo experience yabo yo muri national bayisharinga abandi bakinnyi bashya babazamu ku buryo mbonere hano yari kubona umwanya undi mukinnyi mvuga ni Ruboneka Jean Bosco nk'ikipe ya Apr Football Club twarambonye ukuntu yitwara yabaye mwiza muri APR Primus National League yagiye yari yatangiye no kugenda arya preselection muri equipe nationale yaba muri yaca ndetse no muri equipe A iryo zina ni Ruboneka Bosco mukinnyi hagati niwe nawe wari guhabwa umwanya kuko ari abakinnyi benshi akaza ashobora kuza nubwo harimo abakinnyi hagati abenshi umutoza Mashavu Vincent abona arabo yakoranye nabo mu mikino ya CHAN ndetse abandi bakara basanzwe bahamagarwa muri equipe nationale bayimazemo iminsi ariko nawe Ruboneka Bosco kuri nosho niwe nabonaga ahabwa amahirwe agakorana abandi n'imyitozo kuko ashobora kuba yagira challenge atanga kuri ba bakinnyi kugira ngo umuntu mukine avuga ati ntabwo mfite umwanya uhoraho hari izina rito ririmo rirazamuka rishobora kuba ryahabwa umwanya so ayo mazina abiri njye niyo ku bwanjye umuntu kuri nashobora akaba yahabwa abandi bo bagaragaje forme bakaba barahawe umwanya ku gihe cya Centrafrica tukina imikino y'ishuti ariko ntabwo ufata umukinnyi utaraza muri nationale na rimwe utarakina champion nka zingahe zo ku rwego rwo hejuru ngo umuzane ari kwitegura imikino nk'iyikomeye wowe nayo mazina abiri mbona abandi bo bagaragaza forme we uko iminsi izagenda iza cyane cyane ku mikino y'ishuti nibwo bazagenda bashyirwa muri ekipe y'igihugu ikipe y'igihugu igira umwanya mwinshi ndetse n'ibihe bitandukanye byo kugira ngo abantu bazagira umwanya wo kongera guhamagara abandi bakinnyi hareza abandi indi mikino itandukanye tuvuge gato kuri Nishimwe Blaise ibibazo bya Nishimwe Blaise na Lyon Sport byo gushaka gusesa amasezerano byo kujya mu manza ngira ngo nibyo byabaye imwe mu mpamvu nyamukuru zatumye uyu mukinnyi adahamagarwa kandi mu by'ukuri yari yahamagaye mu mukino wa gishuti ndetse anagaragaza no kwitwara neza bo ugiye kureba
cyane cyane byo turabizi hari ni kindi giye nabyo kigeze kuba ikipe cy'igihugu y'u Rwanda igiye guhamagarwa mu kinyo wari uri mu bibazo icyo giye ntiyahamagarwa abantu bashobora kuvuga ati se ko Kwizera Olivier na Bakame byamubayeho eh nibyo nenge nibyo nenge kukubwira Bakame byamubayeho ajana bashobora kuvuga ati se ko Kwizera Olivier amaze igihe ari mu bibazo kukiyahamagara ariko ibazo bya Kwizera Olivier bitandukanye ni nibya Brest kuko Kwizera Olivier we ikintu yari arimo nta nawe jo bonde mukino y'ishuti ntago yahamagara eh ntago mukino y'ishuti yahamagara kuko hari umutoza yaramuretse kugira ngo banze arebe situation yemeze ati numukinyi umaze iminsi arimo araganizwa ikindi twibukira neza ko mu bantu ba mbere baganirije Kwizera Olivier ubwo yari akimara gutangaza ko ahagaritse umupira bukiye bwa utwarana bigarutwa nabivuza no kuri mikoro ni umutoza Mashami Vincent yaramuganirije so Mashami Vincent rero ashaka kuba mu byo yamuganirije yaramubwiye ati genda unkorere ibi nibi ngibi Mashami Vincent akajya akora suivi agakurikirana akareba niba koko ibyo yasabye Kwizera Olivier kubikora niba yabikoze so Mashami Vincent rwo yashobora kuba rero yagiye kuri iyo raporo n'ibyo yasabye Kwizera Olivier gukora akaza kumuhamagara ibyo bibazo urumva ko ntabwo bihuye kuri Nishimwe Breze ni umukinnyi muri National bwa byo twabivuze yahamagawe bwa mbere ku mikino ya gishuti Rwanda rwakinnye na Central Africa bakaza kuyitsinda yombi Nishimwe Breze no mukinyi ukiri muto ugikeneye ko entourage yewe abamuzengurutse baza kumuganiza kugira ngo agire mentalite mu mitekerereze atangire gukura. So kuri rero kuri ku mukinyi nk'uyu nguyu kuko Mashami Vincent nawe azireretseza abakinyi bano mu Rwanda ku mukinyi we urimo uraforcinga kugira ngo asoke muri equipe Rayon Sport binavuga ko ashobora kubajya mu equipe ya Mukiba ariyo Emira mushaka ubwabyo uwo mukinyi mu mutwe ntabwo aba abatekanye neza. Ikindi kintu kiri kumukoraho ni ikintu kiri gutuma pushinga na mafaranga. Umukinnyi ukiri muto rero uri gutegereza ku mafaranga kwasohoka muri transfer ukamuzana muri camp ya transfer itararangira umutoza wana bafite ubwabo aho muri camp ari telefone ishobora kuzana zimuhamagara ari nyinshi zimubwira ati we kora ibi ngibi bigeze ahangana ibiki nawe akajya akomeza kugira tentative zo kubaza aho process igeze kubera ko ikipe national imikino ishobora kuzayisohokamo already amakipe yatangiye camp ku buryo ibyo byo kuba byava muri sport ajya muri ikipe ishobora kuba byagorana so Mashami Vincent yarabona ko umukinnyi muri camp we ntabwo azabatekereza ku mukino cyane ahubwo azaba focusinze kuri transfer ye ashaka kumenya umunsi we umunsi kundi transfer igeze he ese umunyamategeko wanjye turajurira biraza kugenda gute so yarebye yarabona mu mutwe hanishimwe Breze ku mukino nk'ingi barimo bitegura ikomeye ntabwo aza kuba ari tayari yo kuba yayakora impamvu ataje guhamagara iyi ngingo twari twayirira abakunzi bacu reka tuyinjiremo muri ubu buryo nishimwe Breze ko yaregeye Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ayisaba ko yamufasha gukemura ikibazo afitanye na Rayon Sport ndetse byaba na ngombwa akemererwa gusesa amasezerano ni ikipe kuko hari byitubahirije ku murongo wa telefone turi kumwe na Maitre Ngiruwonsanga Emile niwe uhagarariye Breze mu mategeko mwaramutse neza cyane metre naramutse yego tubaye ikaze mu rugo rw'imikino kuri Radio Rwanda murakoze cyane yego mwari mumaze muhagarariye Blaise mu mategeko ni namwe mwagiye muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda gusobanura ikibazo cyafitanye n'ikipe ya Rayon Sport byarangiye ku munsi wejo akanama gashinzwe gukemura amakimbirane kavuze ko Blaise agomba ubusabe bwe nta shingiro bufite amasezerano hagati ye n'ikipe afite agaciro kandi nta mpamvu nimwe yari yumvikana yo kuyasesa iki cyemezo cy'akanama mwacyakiriye gute nk'abagarariye Blaise muhera honga murakoze cyane ngira ngo cyemezo twacyakiriye navuga neza kubera ko tujya gutanga ikibazo cyacu kugira ngo kikeburwe hari byo Rayon Sport yari itarubahiriza yego ariko RSMA tugize mu munsi w'urubanza nyine batwereka ko hari byo bubahirije yego nubwo byaje bitinze rero ku ruhande rwacu tubona ko nta cyari kubuza ko tujya muri fond y'ikibazo yego akanama nyine kaba gikafata umwanzuro kuriya kuri twebwe nta twabyakiriye neza niko nabo icyari kigamijwe mwebwe cyaro kwari kurengera uburenganzira bw'umukinnyi cyangwa mwumvaga gusesa amasezerano aribyo ariyo nzira iboneye aricyo cy'umwumvaga mwashyira imbere kurenza ibindi mu byukuri navuga ko byombi twabishakaga twashakaga ko ibyari mu masezerano ya Blaise Nishimwe byubahirizwa n'uruhande rwa Rayon Sport ariko tukavuga tuti niba bidashoboka kandi ko byubahirizwa bamureka agende ubwo rero ku ruhande rwa Rayon Sport rwo rwerekanye ko ibyo rwasabwaga rwabikoze nuko nyine uburyo bwakoze ari bwo twe tutari twakunze ubwo ikindi ni ukureba noneho uruhande rw'umukinnyi n'abamuhagarariye ibyo imikinire tuza kuganira turavuga tuti noneho ko babikoze ubu cyakurikiraho ni iki
avuga tuti aho agomba kuguma kandi natwe tubona nabo babona ko hamubere byo kwimikirire ye no kuguma muri Rio. No kuvuga ngo nyuma yaho dusanga tubuze by'imikirize y'urubanza rurangiye hari giye umuntu avuga ati giye sinyuzwe n'uko icyemezo cyafashwe agahitamo kujurira ku ruhande rw'abunganira Blaise wowe urumwunganize mu mategeko ariko hari na Blaise yo kugitike nk'umukinnyi yaranyuzwe nta bujurire muteganya guha mwatanga reka wenda mbivuze mu buryo bubiri uburyo bwa mbere nuko mu buryo bw'amategeko icyemezo uburyo cyafashwe hari ibyo twe tutishimiye mu buryo bw'amategeko ariko noneho mu buryo bw'imikinire kuko Blaise afite indi management imureberera mu buryo bwo gukina yego basanze ko nubwo mu mategeko harimo inenge zagatumye tujurira ariko nta mpamvu yuko tuzijuririra kubera ko ibyo akeneye uyu munsi nuko akina nuko ajya ahantu akina gatuza ubwo ku ruhande rwa navuga rwa management y'imikinire navuga ko rigo rwagize amajwi menshi duhitamo kudakomeza kugira ngo tuzibire inenge zimwe z'ibyemezo bishingiye ku mategeko byafashwe muri iki cyenda. Maître Ngirwansanga Emile mwakoze cyane tubashimiye uruhare rwanyu mu rubuga rw'imikino rw'uyu munsi. Urakoze cyane namwe. Birasobanutse neza. Aravuga ati uruhande rwa management y'umukinnyi basanze ari ngombwa ko agenda akicara gatuza agakinira Rayon Sport amasezerano yo kubahirizwa kwari. Nubwo bwose mu mategeko hari inenge twabonaga zashobora gutuma tujya kujurira ubwo bujurire tubushyira hasi ngira ngo iyo ni nayo nama umuntu yagira Blaise umuntu umukunze eregana na mbere twarabivugaga na mbere hose bino by'amabaruwa byose twavugaga ati ku bantu bari entourage nubwo ngo abari hafi na Blaise ikintu bamubwira no gutuza kuko n'umukinnyi ukiri muto ntawe witangira kwikoroga ukiri muto n'ikoroga ukiri mutoya imbere ya future aza kubambitwa wati ni ikipe Rayon Sport ni ikipe yaguhaye iyo opportunity uba expose ugize umwanya wo kujya muri national wishaka rero ko uburyo bwawe future yawe wambuka cyangwa se ukomeza umupira wawe ariko hari ibibazo wabanje kugira ni cyo kintu kigari rero igihe ari cyo kuri Rayon Sport na president yarabivuze bo Rayon Sport nta mukinnyi numwe igomba kuko ni nako tuyizi kuva na kera uza uri umukinnyi izina ridakomeye Rayon Sport ikarizamura ikagucuruza so Rayon Sport yo icyo yifuza kuri Blaise nubwo umukinnyi yerekanye ko ashaka kugenda Rayon Sport cyifuza n'amafaranga ikipe izi kamuhe ikabahereza amafaranga bifuza baramureka we yikomereze agende mu buryo ashaka ariko kuri Blaise rero ikintu gihari ni yicare yitekereze ateza avuga ati reka ntegereze kubera ko nasinya amasezerano y'imyaka 3 burya icyo nacyo twagiye tugarukaho nko kuri Harry Kane nawe ikintu cyo gusinya amasezerano kugera muri 2024 muri 2018 nicyo gisa naho cyamubereye imbogamizi ubu ngubu kuba yasohoka akava muri Tottenham akajya mu ikipe ya Manchester ayo masezerano bwa rero kuba uri umukinnyi uziko wayasinye emera utuze ku ikipe ngano Sport iyo yamubwiye ko uragenda none badureza amafaranga so kuri Blaise rero icyo namubwira aho ari hose we nicare yakire yumve ko ari muri Rayon Sport akora imyitozo ahubwo we nk'umukinnyi mu witegura sezo ya 2021 ndetse na 2022 ategereze ibizaba ku ikipe Rayon Sport kuko ikipe batubwiye irimo iramushakayo byanze kunze kwera ko umukinnyi hari umukinnyi wasohotse akenewe uwo mwanya wundi winjiramo kandi yerekanye ubushake so ko tukurikije rora kereto mazazi z'ikipe n'ubundi kumwifuza yerekanye ko imyifuza cyane ashobora kuyajyamo amafaranga barimo baratanga ubu ngubu ku ikipe Rayon Sport negotiation simbona ko zishobora kuzanga muri rusange umukinnyi ne natuze areke Rayon Sport yigire muri zo deal z'uko agomba gusohoka Rayon Sport ntago ari ikipe isanzwe hari amakipe n'ubundi ari ku rwego runura ariko ni Rayon Sport ikipe y'abafana Blaise agomba kwitwara gute kugira ngo abareyo batangiye kumubona nk'umukinnyi utifuza ikipe yabo aba proving wrong mugaraga bivuze neza dukwiye twese ubwo nk'uruganda rwa Sport kugerageza gushaka ukuntu tugerageza kumenya uko ibintu bikorwa kinyamwuga no kwiga muri ino industry twese turimo ya Sport Blaise akwiye kubanza gusobanukirwa ijambo rya mbere kurusha ayandi yose amasezerano ni iki amasezerano iyo uvuze ngo ikipe nyisinyiye imyaka 3 ntushyiremo ko ikipe runaka nizi gushaka igomba kuzishyura aya mafaranga ngo abe yatanzwe uvuga uti ngiyewe nabasinyiye imyaka 3 ariko twumvikana ko ni hazi kipe itanga miliyoni 20 muzandikura yazizanye mfite inzira zose zinyemerera kugenda icyo gihe kontra yawe
Donc ibihereza ekipe imbaraga zivuga ngo twebwe mu gihe tukigukene iyo myaka 3 umukozi wacu Rayo bashora no kwiba miliyoni 100 kavuga ati no kuri twe turumba dahagije nta butegeko rihari rivuga amafaranga runaka ugomba gutangwa kugira ngo uve muri Rayo turacyakeneye service zawe kurenza ya mafaranga bari kuduhereza iyo myaka kuba warasinye rero Breze ituma witwa umukozi wa Rayon Sports uko byamera uko ari kokose niyo mpamvu aba bagenzi bacu abanyaburayi mugaragara yaratanze n'urugero rwiza hari ikintu bafite cyo kubanza kujya mu bintu ariko bana bisobanukiwe iyo uyangaje ugafata bic ugasinya imyaka 3 deja ntago utekereza ngo APR ishobora kuzanshaka no uri committed kuri Rayon Sports niyo kipe yawe muri iyo myaka 3 akazi kawe ni Rayon Sports nta ibindi byaza ku ruhande birashoboka ntibishoboka ariko utabishyize mu masezerano ngo ube clear niyo mpamvu ngo ndabona muri Spain ba umuntu aravuga ngo release clause yanjye ni miliyoni 200 n'urugero ekipe nizikayishyura nkumva nyishimi muri icyo gitondo muzandikoranye rero Breze icyambere abandi sobanukirwa amasezerano yige no kuyubaha ariko Breze namwumva nanone ku rundi ruhande twese tuzi ibihe Rayon Sports iciyemo muri iki gihe gishize by'ubukungu guturuka ku bwa Sadat kugera n'ubu ngubu ni Rayon Sports tuzi ko itagwanya ibyo APR guha ibyo tubyemere tunabyakire nk'ukuri APR ifite ukuntu ifite amafaranga ubushobozi ifite byose ikubeshaho ikagwindurira ubuzima mu buryo bufatika niba ushobora kubona recruitment muri hejuru ugahabwa umushahara mwiza uzira igihe ukaba wafata amakredi urabona ama prime meza ku gihe twese turashaka ubuzima bwiza icyo ntawa hatajya n'umurenganya Breze tuvanemo ibintu nanone bya santima sibyo APR irarushariyo kuza kugaya amafaranga iranugwa nibyo bikombe tujye tuvugisha ukuri APR imyaka myinshi ishize kuva yatangira gukina muri champion n'u Rwanda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi bikombe maze gutwara n'ibyinshi n'icyo kintu kibikombe palmarès irabigwa kurenza Rayo so rero aba Rayo ubwo nibo ndiho badafata Breze nicyo nashakaga umuntu wifuje nabi Breze niyifuje nabi yifuje ikirenze cyafite icyo niko kuri keretse umureye ushaka wenda kubishyiramo santima ngo ya APR ni turenze akajya muri detail no ngo twageze ngo mu matsinda y'ibi nibi mafu nje kubwanje ukuri guhari APR yagushyira muri comfort zone kurenza Rayon Sports uko bihagaze ubu n'abariyo barabyemera niko kuri tujye tuvugisha ukuri rero ntiyifuje nabi ariko kwifuza wenda ikipe mukeba umufana we ahita ajyanwa n'amarangamutima ariko tujye twishyira mu mwanya w'umuntu hagarara mu nkweto za Breze ba Breze nawe wikuremo ubureyo uvuge ngo uwanereka aha hantu hagati yo kubona ubuzima bwiza no kuvuga gusa ngo wambwa ni ndagendera kuri yo six ya Rayon Sports nahitamo iki twese tuvugisha ukuri wahitamo iki kwa avantage yifuje neza ariko noneho amategeko ntabimwemerera ubwo rero ikiri busigare ni iki mu mufate gutya ku bwanjye president ariyo yanabivuze neza Breze udufitiye amasezerano mugaragara nabivuze ikipe igushaka yaduhaye amafaranga make tubona adakwiye kutuma tukurekura twayanze none uri umwana wacu kora cyane nibiba byiza umwaka utaha ya ikipe ikagaruka ifite offer nziza cyangwa indi itariyo dushaka kukugurisha tubonye kwifuza kandi bidakunda tegereza amasezerano yawe ni wewe wayisinyiye arangire uzajya ushaka narangira uzagenda ubwo nawe icyo wakora uri Breze umva Rayon Sports itakubaniye nuko utayongerera amasezerano nge nkubwiza ukuri sinatera umukinnyi ibuye ngo yashatse kuva muri club ajya mu yindi kimwe nuko umuntu wese tujye tureka kuri amakipe gusa hari igihe uri no mu kigo runaka ugikorera wabona amafaranga ukajya mu kindi so ibi ni ibintu by'ubuzima busanzwe sinzi impamvu iyo bigeze mu mupira abantu bahita babona umuntu ngwabaye ruvumwe ese niho umuntu yakoreraga wenda ikigo runaka akimuka mu kindi abantu bamutera amabuye no n'ubuzima busanzwe so biri simple ahubwo nuko ibintu byacu tubiremereza tukabigira ibintu by'intambara bikabihangana bikaba ibintu bibi n'ubuzima busanzwe it's simple so bamufata nk'umuntu wari wifuje ikintu ariko amategeko nta kimwemerera bamuvuye ngo ubuzima bukomeze nawe yikonsantre mu kazi ke akine atitaye ku bintu cyane niwe wanabihombera ngo nashaka kubi ikindi kintu nakongera kubyoregana niwe wangirika ikindi kintu nakongera kubyoregana navuze kuri destination ya Nishimwe Breze ubu cyangwa ku ikipe ya APR Football Club ku mwanya we ntabwo arimo ubu ntabwo arimo
competition nyinshi bya twavugaga ngo hari umukinyi ukiri muto agiye kurikira amafaranga usa nabwo azakina bavuga ngo kuri nishimwe Blaise watanye kwa magomere equipe y'igihugu twabonye urwego rwe nawe muri mediane ya APR yamaze gusohokamo umukinyi umwe kuri nishimwe Blaise ntabwo arimo competition nini cyane ku rwego ngo hari abakinyi batatu basanzwe ariko arakano kamwe nshaka ko wende ukomereza muri uwo mujyo kabajyanama babi kabajyanama babi mpamvu nkazanyemo na katumye birinda kujya mu rubanza kuko ibi ngibi byari ibintu bisobanutse kujya kwegera metre ngiro wasanga akamugira inama akambwira ati tubyihorere wegenda wicara ukine akaba yanahamagaye mu kipe y'igihugu y'u Rwanda so nuvuga ngo ngira ngo nta cyose cy'abajyanama babi muri murabona muri izi parcours zo zigura n'igurisha no gushaka gutwara abakinnyi no kubagira inama kandi yatanze urugero rwiza avuga ati umukinnyi ari gutekereza ku mafaranga nawe uri umukozi ukabona ahandi bashobora kwabwa amafaranga nabo bajyanama nabo baba batekereza kuri izo miliyoni kubera ko habarimo pari zabo baza gukataho bakaza kubona so icyo nangiye kuvuga ngiye kuri destination ya nishimwe Blaise hejuru ya yuko twabonye urwego rwe no mu kipe ya APR Football Club hari mediateur batatu basanzwe barimo ntabwo challenge ntabwo ari byari bivuga ngo aramutse agiye iyo yabahisemo nabi arabona amafaranga ubwo buzima bwiza nk'uko Ligue 1 yavugaga aze kubona ariko no mu kibuga ntabwo competition byari bimukira ishobora kuvuga ati aragenda yicare burundu arya agatebe yiyakire ahubwo uko ni mediane yasohotsemo safe mediane yasohotsemo utera Andrew so urumva ko hasigayemo ruboneka Sanfrakedi ndetse na Jabel so iyo mediane urumva ko nabakiri batatu kuba uje uri wakarere yagenda Blaise nawe ashobora kuba yagira impact ndetse akaba yanapushinga wenda akaba yabona n'umwanya urumva ko ntabwo mediane y'ikipe ya APR irimo abakinnyi benshi bashobora kugatuma Blaise yicara yes reka dusoze iyi ngingo muri ubwo buryo n'ubundi mwatanze inama zishoboka cyane ni Blaise ugomba kwicara kubahiriza iby'amategeko ateganya agakina Rayon Sports ashyizeho umwete akarwana no kuzamura kariyeri ye kuko hari igihe na offre zizaturuka no hanze wenda zitavuyemo imbere mu gihugu cyangwa se nizavamire mu gihugu zikazaza noneho aribo bamukeneye cyane banabibona ko ari uw'agaciro gakomeye ubwo rero reka iyo ngingo bariko tuyanzura gutyo mu kanya tuze twinjira muri Premier League n'ikipe ya Arsenal ndetse na zimwe muri update tubaha yes urubuga rw'imikino turukomeza turacyari kumwe na Energy Private Developers barakubaza bati ese waba uzi ibikoresho byuzuye byose bigize sisteme y'umurasire w'izuba sisteme igizwe na pano amatara na batiri aho ingufu zibikwa kugira ngo zize gukoreshwa mu gihe zikenewe nicyo gisubizo niko bimeze turi kumwe na Gorilla Games imikino ni myinshi itandukanye ushobora kuba wategaho umupira w'amaguru imikino y'intoki itandukanye rero hamwe na Gorilla Games yabazaniye amahirwe utasanga handi yo gukina imikino y'amoko yose kandi menshi atandukanye kandi yoroshye wibereye iwawe benshi barimo gukinira mu rugo cyane ko muri bihe bya Covid harimo bamwe bari no mu rugo batari no gukora urwa ngo rero abo bashobora gukina mu rugo bakaba banatsindira amafaranga bibereye mu buri cyumweru Gorilla Games ikuzanira umukino woroshye wakina ugatsindira akayabo witwa Game of the Week wasanga ku mbuga nkoranyambaga zabo ya Facebook, TikTok, YouTube aho ni Gorilla Games Africa kuri Twitter na Instagram ujya ni @GorillaGamesRW ushobora no gusura urubuga rwabo w3 playgorillagames.com ugatangira gukina cyangwa se ugakina ukoresheje application yabo yo kuri iboneka kuri Android muri rusange niba utariyandikisha rero kana kanyenyeri 8 7 8 urwego none hamaze uyandikisha ukoresheje promo code ya Gorilla Games yitwa Kina maze uhite ubona bonus y'amafaranga 500 wakoresha ukina cyangwa se utega ku mikino itandukanye ku bindi bisobanuro rero urahamagara kuri 0788 38 33 93 9 icyo umuntu yakubwira nuko ugomba gukina ha mu rugero ikindi kandi ku mikino yo gutega yemerewe ku bantu barengeje gusa imyaka 18 Gorilla Games kina buri gihe ahuri hose ari nako RNIT ari ikigo cyashyizweho na Leta y'u Rwanda RNIT Terambere Fund kikaba rero gifasha abantu mu kwizigama ndetse no gushora imari aho ushobora kuba wazigama ku giti cyawe ushobora kuzigamira abana bawe amatsinda amakoperative ndetse n'ibigo byose biremewe kuba byazigama ikindi kwa nyamishahara ushobora kugena amafaranga uzajya ukatwa buri kwezi akajya kuri konti yawe ukazigamirwa ni nako kandi ku bantu badafite imishahara ikoraho byibura amafaranga make yo kwizigama buri kwezi ni amafaranga 2,000
iyo umwaka ushize ungukirwa 17.7% niyo to iri hejuru cyane yo kuba wakungukirwa ku mafaranga wazigamye. Ikindi kigiye gacyorohereza abazigamye kubona amafaranga mu gihe icyo ari cyo cyose bayakeneye, no kuvuga no iyo mwaka batarashuruka yakenera barayaguha. Ubwo rero ushobora no kuba wagana banki zitandukanye bakorana ukaba wafunguzamo konti, nabwo ubundi ukazajya wizigamira banki zitandukanye zirimo BK, Bank Populaire, Ecobank, Jet Bank, Equity Bank, ND umwarimu Sako, zigama CSS, Cogebank, Access Bank na Unguka. Aya nako nkubwira ko wazigama ukoresheje uburyo bwa mobile money kuri MTN ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 03 88 urwego, kuri Airtel money ukanda akanyenyeri 500 akanyenyeri 4 akanyenyeri 2 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0608 urwego, kuri Mobi Cash ubwo wagana mu agent ukwegereye, ubwo wanahamagara kuri 0787 900 2007 ku bindi bisobanuro. Twerekeje ku mugabane w'Uburayi, Premier League iragarutse mu gihugu cy'Ubwongereza, abafana baremewe nta kibazo na kimwe. Umukino utangira ku isaha ya saa 3 z'ijoro urahuza ikipe ya Arsenal na Brentford yazamutse mu cyiciro cya mbere muri uyu mwaka. Urebye igihe ayo makipe yombi aheruka gukinira hari muri 2018 mu gikombe cya English Football League, icyo gihe Arsenal yatsinze ikipe ya Brentford ibitego bitatu kuri kimwe. Ikipe ya Arsenal ni ikipe ubona gute ligane, ni ikipe izahatana ikaza mu myanya ine y'imbere ukurikije uko abakeba biyubatse nuko yo ihagaze. Ikipe Arsenal igihe cyose muri ino myaka ishize nk'ibiri ya nyuma ya Wenger kuzaniya na Emery kuzaniya Arteta, ni ikipe yagiye irangwa no kuba idahura nuko izindi zitwara ku isoko. Isa n'ikipe idashora amafaranga menshi, nako ntisa n'ikwiri ntishora amafaranga menshi mu bijyanye no kugura abakinnyi, none ikagira ikibazo cy'uko izindi kipe bahanganye zo zirabikora cyane, kandi burya nubwo abantu bavuga ngo gushora cyane siko kugira ikipe ikomeye, ariko byibura bigwa garanti yuko at least mu bakinnyi wenda batandatu waguze ushobora kubonamo bane bazima beza kurushaho bashobora kuba bafasha ikipe yawe kubiri ku rwego rwiza. Nujya kubireba nkunda kubigarukaho cyane ikipe ya Arsenal. Si akipe mwana ma ikipe yanda akomeye uzasanga yakwifuza abakinnyi barenze batatu ba Arsenal, cyangwa se hari kuvuga ngo mfate ama ikipe yombi nyakombine none nkora abakinnyi beza ushaka gusanga Arsenal nko muri Manchester United utabonamo abakinnyi barenze nka batatu. Donc uvuga ngo uyu mukinnyi wa Arsenal ku mwanya we arushwa Manchester United ukina kuri uwo mwanya, ushaka gusanga muri Man City utabonamo umwanya urenze umwe cyangwa ibi, ushaka gusanga muri Chelsea utabonamo umwanya urenze umwe cyangwa ibi. Nujya kubireba uzasanga Arsenal nujya ku rwego mpuzamahanga abakinnyi bayo nureba bino bikombe twarimo tureba mu gihe gishize za champion na za Copa America bya bihugu bikomeye, ntabwo uzabonamo abakinnyi ba Arsenal benshi babanzamo nk'inkingi za mwamba. Donc icyo wapimiraho cyose club ikomeye, donc ndavuga muri squad yayo ubwiza bw'abakinnyi bayo, biragoye ko wabona aho abakinnyi ba Arsenal waba classa. Donc mu bakinnyi bihangange ntuzavuga ngo abakinnyi badakinira Brazil babanzamo, badakinira Ubugiri babanzamo, badakinira Ubudage babanzamo, badakinira Espagne babanzamo, badakinira Portugal babanzamo. Sinzi ukuntu uvuga ko abakinnyi bakomeye ntibakinira ibihugu bikomeye, sinzi ukuntu bita abakinnyi bakomeye. Or izindi kipe usanga baragiye bajonjora ni Man City zafata umwiza ubanza mu Bwongereza, umwiza ubanza muri Portugal, umuzamu mwiza wa Brazil, uzasanga Mediane umwiza muri Belgique, playmaker nka Kevin De Bruyne umwiza nka Gundogan mu Budage, umwataka mwiza bashaka Harry Kane mu Bwongereza. Donc ikipe zindi usanga zubakitse ku bakinnyi bakomeye b'ibihugu bikomeye, none ukanasanga ikindi haro wenda no kuvuga uti nshobora kutagera abakinnyi mu bihugu bikomeye wenda by'amazina manini cyane, ariko nagera ekipe byibura ifite uburyo yisobanukiwe ivuga iti nge ibi ngibi by'ama ekipe manini cyangwa se akomeye ashora nge simbirimo nge ngiye kuzajya nikorera abakinnyi banjye, nzamura abakinnyi muri academy yanjye baba ari batoya ariko baze bashegeza ama ekipe wenda izo ekipe zagiye ziza kungura. Nicyo nari ngiye kubaza umugaragu Arsenal ntishobora kuba yarahinduye politike abakunzi bayo bagakomeza kwizera ya Arsenal ya unbeaten. Ibyo kwizera ngira ngo sinibuka niba rero mu kimwe bishize narabikubwiye abantu Arsenal iracyari muri ya politike yabo ya mbere ku gihe cya Arsenal Wenger, ndetse muri ibiraya bya Arsenal Wenger na Ferguson ntabwo byari bibi by'uko mu gihugu cy'Ubwongereza yari amakipe makeya yabaga buri gihe arwana na Big Four ndetse aniruka nka ku gikombe amafaranga atarabamo menshi. Ubu tuvugana Premier League ni championnat
imwe muziyobaye ku mugane we uvuga ngo iyabaye ku Chile iyobaye ku mugane we Resta irimo amafaranga Liverpool irimo amafaranga Man City irimo amafaranga Man irimo amafaranga ni championa Brentford ikipe yazamutse ifite ubushobozi bwo kugenda ikajya mu ikipe ya Inter de Milan kagura mu mukinyi ari Brentford ikizamuka hejuru y'amafaranga baba barabonye iyo bakimara kuzamuka muri Premier League kuko bizwi ko ni ikipe inamanuka imanukana ibaza ikipe imanuka muri championship ikamanukana miliyoni 130 z'amapound urumva ko no muri championship imanukanye miliyoni 130 z'amapound shobora kuba twara miliyoni 50 kujya muri Inter de Milan ikipe ikomeye twa championa y'igihugu cy'ubutaliyani kagura mu mukinyi ukazana mu mukinyi ni cyerekana ko championa yarakomeye yabaze kuza mu rwego kandi urwego rwazamwe nuko amafaranga yamaze kwinjira muri Premier League yatumye urwego ruzamuka ku buryo umukinnyi wese asigaye umva ajya gutusha ku mafaranga muri Premier League umutoza wese none tugiye no kureba abatoza bamwe mubeza isi ifite ubungu bwako abeza ifite isi ifite ubungu mu batoza Zidane aricaye ariko Pep Guardiola na Mourinho wenda na Mourinho yarasohotse yagiye mujye mutwara ariko niba ufite Pep Guardiola ufite ejo bundi nabwo hari harimo na Carlo Ancelotti asohotse murumva ko niba ari champion isigayemo abatoza abeza bose isi ifite basigaye baza kuyitozamo nubwo bamwe muri bo ubu ngubu basohotse ni cyerekana ko ni champion azamuye urwego icyo bivuze iki rero Arsenal yakicara kuri ya politique yiko muri bya bihe wenga na Ferguson babaga bafite zira filosofi bwabo kuko nta challenge nini babaga bafite zarakoraga zigatuma batwara ibikomeretse ikipe meza kuzamuka. Ariko ugiye kureba Arsenal kimwe mu bintu bituma uba mwiza mu gihugu cy'Ubwongereza uko witwaye ku isoko ry'igura n'igurisha ubwabyo bishaka kuba byatuma uba mwiza muri mu mwaka w'imikino ugiye gukina. Ubu Arsenal yinjije abakinnyi bane. Hari Nuno Tavares bakwe muri Benfica. Iryo zina ubwaryo ugiye kureba ni zina riri muri rikirize ryo kuzana muri squad kugira ngo uyongeremo. Yabasinje Albert Sambi Lokanga bakwe bamukwe muri amara direct uyu nawe ni umukinnyi wo kuzana kugira ngo squad ibe nini nabwo ari umukinnyi wo kuzana ngo uje kumurirengaho uzirukwa kuri big 4 cyangwa uzirukwa ku bikombe bikinirwe imbere mu gihugu hakaza Ben White yes Ben White ni umukinnyi wagaragaje ko ari zina shora ko ryazamuka ariko niba uri umukinnyi utaratangira kurya selection muri nationale ubwo nabwo urumva iryo zina riba rihari akaza rano witwa Mika Bales wavuye mu kipe ya Fulham uyu nawe ni umukinnyi wo kuza nka subs nk'aba bakiye kugira ngo bongere squad ntabwo ari umukinnyi wo kurenga abo kandi nabo baje basanga noneho ya ekipe umwaka ushize itarabashije kuba qualifier haba gukina Champions League haba gukina Europa League ndetse yewe na UEFA conference league batarabashije kuba qualifier so urumva ko ni ikipe ifite ikibazo none ikaba narekuye David Luiz irekura Matteo Guendouzi irekura ndetse na Saliba nabandi bakiri bakiri batoya so urumva ko abo bakinnyi yarekwe nawe yinjije usanga wenda batari kuri balance cyangwa se banganya aho rero kwizije neho nakubwira ko Arsenal aho igeze ubu ngubu ni ikipe ahubwo yatangira ikajya muri ya politique kuko niba utari rero yo kujya ku isoko ry'igura n'igurisha aho rigeze kubutanga miliyoni 100 ugura umukinnyi ugura mu defense ya miliyoni 80 ugura umuzamu wa miliyoni 75 uvuga ngo emerwe Arsenal koresha imbaraga muri academy no kugura abakinnyi bakiri bato ku Mayani Academy ubazamure no mara kubareka ubagurisha amafaranga menshi ube equipe nkingiyo naho abafana ba Arsenal rero barakomeza kugenda kuri ya za nkovu z'imiringa kuko equipe ubwayo ntabwo ikiri kuri level yo kubagira ni equipe itari yubatse cyane ariko ubusatirizi bwayo ntabwo bushidikanwaho cyane ni Pierre-Emerick Aubameyang ni Lacazette ni Nicolas Pepe abo nabakinnyi bose bashobora kuba babona ibitego ubu busatirizi bwabo se umva batashobora kuzabaheka warovuze busatirizi ngiye numva rutahizamu ntabwo abo bakinnyi bo ku ruhande narinzi kuri bo bavugemo kuko washaka ko tuvuga tipico number 9 burvuze tipico number 9 nje mbona ko Arsenal ifite umukinnyi wahagarara ukabwira n'izindi ekipe ko nabafite umwataka mwiza Man City ushobora kubwira ati ngiye kugura Kane kuba batemfite Aubameyang Man City kuba batemfite Cavani kuba batemfite Aubameyang ekipe kuba batinazanye ruka kuba batinanye mfite Aubameyang ariko nago umwirango ni Nicolas Pepe abantu barimo baricaza abakinnyi nka Raheem Sterling bari kuri bench baretse ba Rwasane baragiye basane baragiye zafata za manizi kongeramo ba Sancho n'imiriro abantu bagiye za Chelsea zirimo zirazana abakinnyi reba ufite Prisic ufite Ziyech wazamutse neza izo za City zifite Riyad Mahrez Bernardo Silva ntabwo ari kwishimaka no umukinnyi kuzamuka so bivuga ngo iyo striking line ubwayo irimo umukinnyi umwe ni Pierre Emerick Aubameyang kane waruvuze ko Arsenal ifite abakinnyi batatu njya mbivuga ruvuga ngo Arsenal ifite reka nkungane gato mugara wenda urakomereza Arsenal ifite rutahizamu yitwa Pierre Emerick Aubameyang uyu ni umukinnyi mpuzamahanga buri muntu wese yavuga ati wow namwifuza muri club yanjye Arsenal ifite umukinnyi yitwa Thomas Partey
nuko yagiye agira mu tubazo twimvune ariko twaramonye mu ikipe ya Atletico. Uyu ni umukinnyi mwiza already imyaka ye ari no ari no mukinnyi uturuka kuri no mugabane wacu akaba amaze kugira imvune amaze kugira amaze senero azibonye kan uvuye muri championnat iri soft n'ejo bundi yaravunetse mu kinana gishote championnat kinagama ya Espagne iri soft bunira ntabwo ari championnat ituma umuntu agira imvune nyinshi wowe kuko iri animani championnat iri soft uje muri championnat kongereza nturatangira no guhatana n'urakina season imwe arimo aravunika nuvuga ngo umukinnyi parite kumwizera wo biragoye iri ndizera aho kwavuga ni Zaka wenda muri Mediane undi mukinnyi nje nkundi buryo bwe bw'imikino muri Arsenal mbona afite ubushobozi bwakira mu zindi kipe ewa nkavuga ati na mutanga mu bana ni mukinnyi karantse n'ikina kuri kuri uyu musasi na kuri gatatu abandi bakinnyi nje iyo umbwira ngo mbakompare n'izindi kipe byibura enye Liverpool, Man City na Manchester United mburu mukinnyi wa Arsenal navuga ngo nagenda ajye gukina muri izi kipe kuko suko nyisuzuguye ariko tuvugisha ukuri mu byukuri Arsenal ifite ikintu isa n'yashyizemo abafana bayo kandi kimaze kujya amafana bakibayemo imyaka myinshi cyo kubakangisha umukinnyi umwe cyangwa babiri baguzwe abafana ba Arsenal bakagira expectations ziri hejuru kuko kwera amaranga mutima bakumva ikipe yakomeye ariko mu byukuri idafite ahantu na hato mu byo tugarutse n'amagara rwashingira avuga yuko ikomeye so mbifata rero nko kuvuga ngo umuntu afite uburwayi bukomeye ukamutera ikinya ariko n'umuntu nakivamo ntabwo bwa burwayi burabukize so simbona Arsenal mu buryo bweruye ifite ubushobozi bwa competitors mu makipe ane byibura byo kwihagararaho nk'umutoza ashobora kuba yarwanira imyanya itandatu ya mbere akavuga ati byibura reka ndwanire kuboneka amakipe byibura azakina Europa League Arsenal nyifata muri classe equipe ya Leicester City ubu ngubu sinkubeshye naho nyibarira sinzongera no kwitekereza ngo Arsenal ngo yahangana ngo na Man City ku gikombe ni forget umwanya wa kane ntawo babona inebwo simbibona simbona Arsenal yaciye kuri Liverpool ya Klopp simbona yaciye kuri ekipe ya Man U simbona yaciye kuri Chelsea simbona yaciye kuri Man City at least yahangana na Tottenham na Leicester tutimagine ekipe ishobora kumara imyaka ine idakina Champions League yarangiza mu kujya kugura ku isoko ikazana abakinnyi reject za Chelsea ikazana Ruiz ikazana Willian Borges da Silva yarangiza igakora investment ya miliyoni 70 ku kinnyi nka Nicolas Pepe ukimye sezimwe agaragara ndajya ngo menyeshe kaya amafaranga aguzwe Nicolas Pepe na amafaranga izindi kipe zishobora kuba ziri kwifashisha ubu ngubu mu gukora ama mega signing yazo donc babakinnyi wicara ukavuga ati nguze umukinnyi udasanzwe na sinzi ikintu n'uburyo na management yayo yari imeze dore ko n'umuherwe yabibonye akirukana n'uwari waguze ba Pepe ntabwo yari ikoze neza ikintu Arsenal ifite ni izina rinini ariko imbere mu bantu bagize ibyo zina kandi zina abantu ntibazakubeshya hari aho navuga ku ruhande rumwe nibyo ngo umuntu ngo aragenda ngo ariko ngo institution ngo igasigara ngo abantu n'ikipe igasigara ngo barasimburana ngo ibyo ngo ntacyoza ngo ikipe ikaguma reka nkubwire kino kintu izina nibyo riba rihari ariko iryo zina abantu ntibajyayiboka kugira ngo rikomeze kumaintaining urwo rwego rwo hejuru n'abantu babikora ntabwo bikorwa n'izina uramutse uvuze ngo arabiye gutyo ukabivuga mu nyuguti gusa yesi ni ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru cyubashywe gikomeye ariko hari standard z'abanyamakuru bagomba kwikorera nigendikizana abana barangije muri secondaire kuzuza hano abana b'imyaka 18-22 iyo credit zatakara mu gitondo kimwe icyo cyo ntugitindeho bivuga ngo kuvuga ngo na Arsenal izina rini ribigomba kujyana na qualities z'abakinnyi bayo ifite icyo rero nikidakora ifite izina ariko ntiza n'abakinnyi bahura n'uburemere bw'ibyo se abafana bayo barayihaye mayirwe ku munwa telefone turi kumwe na Emmy Munyakayanza waramutse neza cyane Emmy yego ikipe ya Arsenal ukunda wihebeye kimwe n'abandi bakunzi bayo benshi murayibona gute murayihaye amahirwe angana gute iyi shampiyona murabona mugiye kuyitanga ngira gute nk'abakunzi bayo mu by'ukuri sinzi ko ari kinini cyane nabivugaho bitewe no ku isoko ry'igura ubungubu ihagaze ngira ngo kwizigira ubwo ngibi Arsenal y'ibihe byashize n'iy'ubu ngubu na Arsenal itandukanye ariko cyane cyane ibyo ngibyo byo bishingiye bitewe n'umutoza Arsenal iherwa kugira umutoza ngira ngo igihe cya Wenga
ngarutse ku myaka yashize cyane cyane yango niba wibuka neza wenga amateka yagiriye muri Arsenal mu watoza yagihinduranya nta mutoza numwe wigizugira kuri ayo mateka so Arsenal wenga yigize kugerageza gutwara ibikombe afite abakinnyi bakomeye yajya kwiza ko nyakaza na gahaba abakinnyi bakomeye bajya mu marushanwa ariyo yose bakabasha gutwara icyo gikombe ngirango cyane cyane aho yahirukaga kuri finale muri Champions League ngirango yabyibuka neza ni igihe yahuraga na Barcelona niba nibeshye bahuriraga mu 2006 2006 uribuka abakinnyi icyo gihe baje nawe bari barimo n'abakinnyi bashobora guhangana n'ikipe iyo ariyo yose ubwo icyo gihe nyango byanze ya Champions League yanze nibwo hakurya politiki yo gukora iki yo kuzamura abana batoya ariko ikagurisha none ni igihe yashaka kubaka ngo stade niba nibeshye neza ijya muri politiki yo kwinjiza amafaranga ariko wenga akabijyamo uruhare cyane akazamura tara z'abana bakiri bato bakazamuka akabagurisha ni ukuvuga yari ivuye mu ruhando rwo kuvuga ngo mpanganye n'ibikombe noneho ariko ngiye mu ruhando rwo kwinjiza amafaranga ibyo bana bigezeho ari ibintu bibiri ivuye mu by'ibikombe akugiye mu buryo bw'amafaranga kandi gakira n'umupira mwiza abafana tukabikunda ariko wenga amaze kuvira muri Arsenal yagiye hinduranya abatoza abo batoza yazanye ntabwo yazanye umutoza ufite politiki nk'iza wenga avuga ati byibuze reka tuzamura abana tuwinjize amafaranga cyangwa se ndaje yewe nk'uko muri nyakunda kubikora ndagura abakinnyi baba bakuze ariko icyo nshaka ni igikombe muri izo politiki nta mu batoza baje nta mutoza waza afite politiki nimwe muri izo politiki urugero rwiza buriya ndaguha urugero rwa Chelsea Chelsea yagerageje aho igihe kimwe cya Lampard na Arteta bazeri ngo igihe kimwe ariko Chelsea yarebyisanga Lampard siko yari umutoza mubi urwego rumwe na Arteta kandi yarageje ariko intego yayo icyo yashakaga ni ibikombe ndavuga reka tuzane dushere kuva yagera muri Chelsea yahinduye byinshi yaraje reba ibikombe amaze kujyana urumva ariko se uragiye wowe ufashe umutoza na Arteta ugiye kuvuga ngo ugiye kugura abakinnyi uragura ya mifungo yawe ya kera ubwo se urwo ruhando mu by'ukuri uzahangana n'aya makipe yandi akeneye ibikombe ukigura imifungo ni ukuvuga ngo mwebwe ubwanyu nk'abakunzi ba Arsenal mwariyakiriye bwumva rwe nk'abakunzi ba Arsenal mu by'ukuri ntabwo kugeza ba Arsenal ntabwo turimo tuyifata n'ikipe irimo guhatanira ibikombe yego ntabwo yifata na ya kipe ikishakisha ndetse kugeza ubu ngubu za Tottenham zimaze kutujya hejuru ikipe nka za Everton ubona ukabona yatinyuka yagura abakinnyi bakomeye mu gihe Arsenal ikijya gushakisha ya mifungo ni ukuvuga ngo Arsenal iyo ubu Arsenal ikintu cya mbere ikeneye kubanza ikamenya irashaka ibikombe niba ishaka ibikombe fata umutoza ubona ufite amateka watoza amakipe akomeye nurangiza umuhe ubushobozi bwo kugura ugura abakinnyi b'abakinnyi bari ku rwego ruhangana urumva ntago niba ukeneye nanone business fata ba bakinnyi bari taravuga uti ngiye mbashakiye umutoza ubishoboye ushake ba Bukayo Saka ngurishe none nziza amafaranga iyi niyo politiki ndimo ubimenye ariko mu by'ukuri kwizigira nawe nk'umuntu ukurikira umupira niwe ubireba n'uwakubaza uti Arsenal ubu ngubu ihagaze iri mu rwego rwa politiki yo gushaka amafaranga cyangwa se iri mu rwego rwo guhangana ibikombe mu by'ukuri nta bigaragara nta rwego wabona na rumwe uyibara maho ngaho reka tugushimire cyane Emmy urakoze cyane kwizigira ngayo ngo ku ikipe ya Arsenal uyu munsi iramanuka mu kibuga yitwaje Bent Leno iramanuka na Callum Chambers iramanuka na Ben White baguze ejo bundi baramanuka na Pablo Mari baramanuka na Kieran Tierney baramanuka na Granit Xhaka baramanuka na Albert Sambi Lokonga Nicolas Pepe Emil Smith Rowe ndetse na Pierre-Emerick Aubameyang na Alexandre Lacazette abandi 11 bagateganyo Brentford iramanuka na David Raya iramanuka na Christopher Rustbrack Ajor baramanuka na Pontus Johnson baramanuka na Ethan Pinnock baramanuka na Mads Lorslev baramanuka na Vitali Jarnelt baramanuka na Frank Onyeka baramanuka na Christian Norgard baramanuka na Rico Henley baramanuka na Brian Bemo ndetse baramanuka na Nobita Ivan Tony umutoza wabo yitwa Thomas Frank hanyuma match facts zimeze gute mugaragu icyo nababwira nuko uno mukino rero muri rusange ni umukino uza kuba usifurwa n'umusifuzi muzamanga w'umwongereza ni Mike
Patrick Oliver numukino rero uzakobera kuri stade equipe ya Brentford yitwa Brentford Community Stadium. Tujye kure rero kwirebana na match fact kuko nko ku equipe ya Arsenal harimo bamwe mu bakinnyi bataza kuba kuboneka bwo barimo nka Thomas Partey, Eddie Nketiah ndetse na Gabriel aba bose bitezwe kuzagaruka mu kwezi kwa 9. Kurebana na match fact rero ini equipe ya Brentford na Arsenal byerukaga gukina mu mwaka w'2019 47 icyo gihe ikipe ya Brentford icyo gihe ikaba yaraje gutsindwa na Arsenal igitego kimwe kose nubwo baheruka gukina muri top flight cyangwa se muri championa. Hanyuma rero nubwo ngo igize ikipe ubundi zari zisanzwe igizwe ziheruka guhura bahuraga muri Carling Cup cyangwa se igikombe cy'igihugu byari mu mwaka 2018 icyo gihe Arsenal yatsinze Brentford ibitego 3-1 biri bya Danny Welbeck ndetse n'igitego kimwe cya Alexander Lacazette. Hanyuma icyo munabwira nuko i Brentford igiye kuba ikipe ya 50 igiye gukina muri English Premier League ndetse ikaba n'ikipe ya 10 ibarizwa mu mujyi mu murwa mukuru bwongereza London. Iyi ngiyi rero igiye kuba inshuro ya 6 bagiye gukina muri championa ya English Premier League kuva yatangira kubaho na mbere yuko yitwa Premier League mbere y'igihe 1992. Hama rero ino ikipe ya Brentford niramuka itsinze uno mukino ubwo iraza kuba ibaye ikipe ya mbere ibikoze kuva muri sezon 2008-2009 kuko nibwo biheruka ikipe izamutse mu kiciro cya mbere igahita itsinda umukino ubanza ko byerekaga gukorwa na Hull City muri sezon 2008-2009 icyo gihe tsindaga Fulham. Hanyuma ino stade rero ya Brentford Community Stadium iraza kuba ikibuga cya 60 ikipe ya Arsenal igiye gukina nibura mukino 59 iheruka gukina ari ku munsi wa mbere ku bibuga 59 bitandukanye 53 Arsenal yaje kwitsinda. Ni ikipe rero iza kubigenera ku mukinnyi witwa Ivan Toney, uyu nguyu akaba ari wanatsinda ino kipe muri championship ibitego bigera kuri 33. Uyu nibura aheruka gukina Premier League muri sezon 2015-2016 ubwo yakiniraga ikipe ya Newcastle akaza gukina iminota 12 gusa muri iyo sezo. Hanyuma rero ikipe ya Arsenal cyo munababwira nuko ni ikipe imaze sezo ebyiri nibura itaza mu makipe arindwi ya mbere, nuvuga ngo ibintu byerekaga kuba mu mwaka wa 1977. Hanyuma rero ino kipe ya Arsenal nibura mu mikino igera kuri 5 yose ikaba iheruka muri champion ikaba yarayitsinze. Ikindi kandi cyo munababwira nuko Arsenal ni unbeaten, nuvuga ngo hanze ya stade yabo ku munsi wa mbere, kuko nuvuga ngo ku mikino ibanza Arsenal ubundi iheruka gutsindwa mu mwaka w'2000 cyo giye atsindwa na Sunderland batsindwa igitego kimwe ku busa muri rusange. Sinumva ko kuri Arsenal kuri opening day cyangwa se ku munsi wa mbere ni ikipe ubundi yitwara neza kuko iheruka gutsindwa ku munsi ubanza wa English Premier League mu mwaka w'2000. Nukuza kureba rero nimba kuri ino Brentford ikora amateka iheruka na Hull City muri 2008-2009 ikipe ikizamuka gatsinda umukino ubanza cyangwa se Arsenal ikomeza gushimangira ko ku munsi wa mbere Arsenal ikomeza kuba unbeaten. Reka tubabwire ko Magic FM Your Sound Your Style 97.7 iyi mikino yose ya Premier League muzayikurikira mu minsi iri imbere. Tuzabafitiye n'agashya tuzabagezaho kuwa mbere w'icyumweru gitatu. Bashimire cyane nigo dusoje amakuru yacu y'urubuga rw'imikino rwo kuri uyu wa gatanu. Wakoze cyane Rigane, wakoze cyane Mugaragu umunsi mwiza, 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 wakoze cyane.